Umurage wa mbere ushobora guha abana bawe ni ukubajyana mu kigo cyiza gishobora kubaha ubumenyingiro bukenewe ku isoko ry'umurimo. Abamenye ibanga bahisemo kubajyana muri Muhanga Technical Center, MTC, aho babafitiye amashami atandukanye nka building construction, automobile technology, food and beverage operations, accounting, software development, multimedia production na network and internet technology, kuva mu mwaka wa kane kugeza mu wa gatandatu, aribyo level 3 kugeza level 5. Tunabafite inyigisho zitangwa mu gihe cy'umwaka umwe mu mashami y'ubwubatsi, ubukanishi bw'imodoka, guteka no kwakira abantu, gutunganya imisatsi n'inzara. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara kuri 0784990502 cyangwa 0726120427. Ngwino wige muri MTC, uzahakura ubumenyi buzagufasha guha icyerekezo kizima ejo heza hawe. Ndagusuhuje. Twageze mu murenge wa Jabana, ni umurenge umwe mu karere ka Gasabo, ni umwe mu mirenge 15 igize akarere ka Gasabo. Never the same. Whenever you're calling my name, I'm taking my sweet time. Hey, whatever the plan, I know I'm holding the best of me out of my head. Kugura Cosmo Pad, aribyo bikoresho by'isuku byifashishwa mu gihe cy'imihango bikamara igihe kirekire, byaroroshye. Ubu uhamagaye kuri 0786305924 ukiyandikisha, wabihabwa ukajya wishyura make make. Dufatanye twubake isi yumva kandi yubahiriza. Sinking in, I know this feels right. Catching a breeze, love moving through me like a wildfire, like a wildfire. Aya basi, ku gasobanuyefilms.com, iyi ni episode ya mbere. Aka ni akandi gaseason k'ubwenge, za série z'umwaka. Aka ni agaseri gashya dutangiye ku mugaragaro. Bari kwereka hano telefone yarasonnye, hagiyemo alarm, kumwe umuntu ajya kuryama agashyiramo ka réveil kaza kumukangura saa 12 za mu gitondo. Hari abantu bazinduka, ubyutse afite ibikomere ku ijosi. 늘 기도를 해. Mbere yo kujya kuryama buri gihe ndasenga, 아침에 일어나지 못하고 ngasaba Imana ni Mana umfashe nze kubyuka narwaye narembye, ndagira ngo mve isengesho 학교에 못 가. kugira ngo nze gusiba ishuri. Ni umwana w'umunyeshuri utubwira. 사고라도 나서 Hari n'igihe nsenga ngo 이 지나 이 nk'imodoka yambabariye ikangonga, nkajya muri koma, nkamaramo imyaka 2 nsigaje niga segonderi, 있으며 nkazakanguka nararangije segonderi imyaka 2 ishize ndi muri koma. Nyagasani. 땅이 두렵지 않다. Ntabwo ngira ubwoba bwo gupfa. Ni umunyeshuri. 보다 더 두려운 Kubera ko byibura 지옥으로 등교하니까. ishuri nigaho ni nk'ukuzimu, niko kubi cyane kuruta urupfu. 야, 대석아! Dayisoka, dayisoka, subira inyuma. Umwana yagejeje ku ishuri asanga ruhagaze hejuru. Dayisoka, subira inyuma utiyahura. Hari umwana uhagaze kuri etaje y'ishuri ushaka kwiyahura. We, duhamagare polisi urebe. Yarebye umwana umeze nk'ugiye kwiyahura hejuru, atangira kwibuka mu minsi ishize byagenze gute. Ni umwana banyuzuraga witwaga Dayisoka, bamunyuzuraga bakamwambika bya bindi bakoropesha n'itorosho mu mutwe. 전달식을 진행하도록 하겠습니다. Tugiye gukomeza ibirori byo kwakira igicibwa mu kigo. 일어나서 Uwahoze ari igicibwa bagiye guhererekanya ububasha. 앨범 전달! Muhereza inkoni yo kuba igicibwa mu kigo. 지금 수업 시간에 뭐 하는 거야? 핸드폰 안 넣어? Telefone yawe yishyire hirya. Abarimu babwira abanyeshuri bumve va. 잘하세요. Genda online, wowe ukwiye kujya wigisha neza kurusha. 기간제면 정식 선생님도 아니잖아요. Weregura umwarimu w'igihe gito, uri umusitageri, ntabwo uri umwarimu w'ibihe byose. 그래가지고 정규직 만들어줘요? Nimba ushaka kuva ku gihe cyo gukora nk'umusitageri mu kigo ukabona akazi gahoraho nk'umwarimu, nakubwirira papa akazaguha akazi. Hano hari abanyeshuri basuzugura mwarimu. Mva nkubwire mwarimu, 하지 말고 하던 건 하세요. Rekera kuvuga ubusa ukomeze wigishe. Dore intambara ikubise umunyeshuri. 하니까 Narakwihanganiye. 못할 새끼가. Buri gihe uri ikigo gihora kivuga ngo papa wacu, papa wacu. Niba mwana baryuzura cyane, Dayisoka bamugiyeho barakubita. Dayisoka yatabaye mwarimu baramukubita. Ibi ni ibyabaye. Wa mwana tubonye umeze nk'ugiye kwiyahura, bamuryuzuye na mwarimu areba. Abana hano barakunyuzura bakagukubita. Urebe, bahise bamuzana none ngo niwe ugiye kuba igicibwa mu kigo. Yamuhereza inkoni, bamwambitse iturusho. 잘 내리길 바라겠습니다. 자, Akazi uhawe gashya uzagakore neza. Baranamukamera. 박수! Tubahe amashyi we. Umwana bamuhaye inkoni ngo niwe ubaye igicibwa. 어, Seka. 이발 새끼야. Seka wa kinyendaro. Umva, abanyeshuri biga segonderi. 인사하러 가자. Twe tugende. Dore ukuntu bamukurubana, ni abanyeshuri bakuryuzura mu kigo, baragenda bamukubita. 얘들아, 오늘부터 Guhera uyu munsi, 대한고의 새로운 전 uyu niwe kigoryi cya mbere cyo mu ishuri bita Dayihani, niwe gicibwa kigezweho. Nyagasani, niyo cyo kivume. 박대석입니다. Bayita Paka Dayisoko, ninjye gicibwa cyo muri iki kigo. Mugoroba mwiza. Bamuzengurukije amashuri yose, agenda avuga ko ariwe gicibwa gishya muri iki kigo. Barakwereka wa mwana twatangiye avuga ngo yanga kwiga, yasanze abarimu hano. 아니야. Hari icyo dushakira? Oya, ni abarimu. 선생님은 말 안 듣는 애들 어떻게 하세요? Ese abanyeshuri babangama mubafata gute? 덜 아파요. 그냥 벌점 정도. 뭐 다 규칙대로 주면 편해요. 체벌 금지 Bano bana nta kintu wabakorera, bafunze imitwe. Icyo ukora ni ukubakata amanota ya disipurine. 되고 나서 학교는 이미 망. Ibihano byo kubakubita se ko mu bigo babiciye? Kugira ngo wumve abarimu, uyu mwana yaje kumva abarimu ameze nk'uje kubaregera ko hari umwana barinyuzura, nawe baramuryuzura. Asanga abarimu bari kuvuga ngo ibihano se bikomeye twahaga abanyeshuri ko leta yabiciye? Ati ubu ngubu ibigo by'amashuri byose byabaye umwanda. Hey, usangaga kera abanyeshuri bakubitwa, ariko ngira ngo murabizi ko amaleta hirya no hino ku isi yaciye ibyo bintu, ngo nta munyeshuri ukubitwa. Uyu mwana yaraje yumva abarimu nabo bari kuvuga ati ibigo byose byabaye umwanda by'amashuri kubera ko nta mwana ugikubitwa. 훈계 조금만 해도 무슨 애들 인권 침해를 Umwana niyo mubwiye nabi gato, ibibazo bihita bikuvukira nk'umwarimu. 냈댈랬네. Bakajya kukurega ngo wangisha uburenganzira bw'umwana, ngo wamubwiye nabi, ngo wamukubise. Abo ni abarimu bari kuganira. 네, 어? 가위에 찔려서 안 죽은. Ahubwo turi abanyamahirwe kuba abanyeshuri bataratujomba nk'ibyuma cyangwa ngo batwice. 2년 전에 Imyaka 2 ishize byarabaye, hari umwarimu wishwe. Nyagasani, abarimu bagatabaye abana baryuzurwa nabo basigaye batinya kwivanga mu ntambara kuko leta ngo yaciye ibihano. Si hariya gusa, barakwereka umwana kunyuzurwa mu kigo, gukubitwa buri munsi, nta n'uwamutabara. Umwana yariyahuye, umwana yariyahuye, umwana yariyahuye, ntawamutabara. Umwarimu yamukubise, baravuga ngo yakubise ababangamira abandi. Leta iraza ngo warenze ku burenganzira bw'umwana, bagufunge. Ubu ngubu ngo ngira ngo n'ababyeyi noneho mu rugo ntawemerewe gukubita umwana we. Noneho ababivuga disipurine tubabonana ni inkoni zabakujije bakubitwa n'ababyeyi. Hey, gusa uyu munsi uburenganzira bw'umwana, polisi yahise igera mu kigo. Umwana arapfuye mu kigo, umwana arapfuye. Itagira ngo uri filime we, biturangira iyo turabamuryuzuye kugeza aho umwana yiyahura. Nyagasani, barareba. Yatangiye kwibuka. Bwarakeye, aza ku ishuri yishimye. 떡볶이 존나 축하한다! Kumba ageze mu kigo yishimye, bahise bongera mugira igicibwa. Wari igicibwa yapfuye, uyu wahoze 땅년아, 너 그게 좀 뭐냐? niwe bongeye kugira igicibwa. 기대했어? Wari wamaze kwizera ko ubwo mugenzi wawe wapfuye wari warabaye igicibwa, 끌려가면 아 나도 이제 학교 생활 wowe utari buze kuba igicibwa, cyangwa wari wishimye uzi ko bari budufunge polisi sha. Ntabwo rero badufunze. 이발 진짜 새끼랑 Ariko ibikurya ntabwo bijya byiga. 지금 좀 뭐라던 거 같지? 근데 Nyagasani, pfa kuryuzura, nta kintu kizigira gihinduka hano. Polisi b'abana ntiyabafunze, baryuzuraga. 할 일도 많은데 우리가 축하해. Ubu ngubu ugiye kongera uba igicibwa. Wari igicibwa, mugenzi wawe yiyahuye, yapfuye, ugiye gusubira kuri posite yawe yo kuba igicibwa. Bazana hano ibintu by'ibiyoga, icyuma, bazana icyuma, tumuhe icyuma we. Bazanye icyuma bamunywesha. Nyagasani, bamusuka icyuma mu kanwa, bamusuka icyuma mu kanwa. Yeah. Ni umwana buri gihe ngo iyo agiye kuryama arasenga ati Mana mfasha mbyuke narwaye sinjye ku ishuri. Baramuseka. Nawe ibaze kwiga mu kigo gutya. Buriya abana bahura n'ibibazo mu bigo by'amashuri. Abarezi bagakubisa abanyuzura abana, nta burenganzira bagifite ku bana, ngo leta yarabubambuye. Umwana icyo yakoze ni iki? Nawe yaje hano kwiyahura, ariko agira ubwoba. Kwiyahura ntabwo ari ibya buri muntu. Nawe yaje aje kwiyahura, ariko agira ubwoba. Ntabwo ari buri muntu watinyuka kwiyahura. Yaje hano, dore amarira. Dore amarira mu kigo, arahohoterwa. Yeah. Iyi ni episode ya mbere. Barakwereka yaje hano Gangamini we, dore imigeri ni Gangamini barakubita. 일단 힘 조절이 안 된다. 쏘리. Mbabarire man, mvuye kureba imikino y'abarwanyi. 띵띵띵띵 이러니까 더 미안해지잖아. Ufite ukuntu noneho didimanga bikambangamira. Bimeze sawa, bimeze sawa. 당연히 너 그냥 한대 쳐라 그냥. Nawe nkubita ariko mwana, nzajya mbona gukubita utankubita, nawe nkubita. 내가 안 괜찮아서 그래. 너 나중에 학폭으로 불사지를 거잖아. 싫라고. Nkubita, nzajya nkukubita utankubita, nkubita wakikora iki, nkubita, nkubita. Abana barakubitwa. Uyu we bahora bamuhohotera, niwe gicibwa cy'ikigo cyose, mbega niwe ngoma y'abaporoso. 싫라고. Nkubita wakigora iki, nzajya nkukubita utankubita. Mva ariko nk'ikintu bari kumuziza, nzajya nkukubita wowe utankubita. Nyagasani, wakinye umwana murukubita akirirwa ava amaraso ishuri. 괜찮아 괜찮아. 야 괜찮아. Umeze neza, umeze neza. 일어나봐. Vayo, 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 vayo. 야 Arakubitwa. 때릴 때네. Iyo ugiye gukubita umuntu umureba mu maso. 자. Nkubita, nkubita. Agiye gukubita araswata urushyi. 야 한 번 더 해보자. 다시 한 번. Twongere tugerageze, ongera unkubite, ongera unkubite. 아 씨발. 야. Gira, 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 nturire. 알았어 알았어 눈 감을게. Ngiye gufunga amaso. 자. Nkubita. 더. Nkubita. 씨발 새끼야. 씨라고 씨발로 자. 자. Shyira ngaha, arakubitwa, ngoma z'amatwi zirameneka, ngoma z'amatwi zirameneka. 씨발 어이가 없네. Nyagasani. 오케이 오케이. Eh? Ngoma z'amatwi ziramenetse. Hindukiye, kumbe hari umugabo waje mu kigo, niwe umukubise. Uyu mugabo ni nde? Uyu mugabo avuye, ni umugabo mukuru, we ntabwo ari umunyeshuri, aranaseka. 당신이 지금 다친 거야? Ni wowe nkubise wa kigabo? Urebe uri cyane wa kigabo, ishuri ryose rirahurura, uri umwarimu. 말하지 않는다. Ntukavugane disipurine nke ku bantu bakuruta wa kigoryi. Umugabo amutamika urundi rushyi. Hey! Uyu mugabo aturutseho kubita abantu baryuzura. Umugabo yaje akubita acecetse. Abantu bakuru ujye ubavugisha wabubashye. Urebe mwana, vayo. Uyu urushyi, nyagasani, rushyira umunaga mu birometero, wagira ngo akubiswe n'inkuba. Turashize we, mwinkamera, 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 baramukamera, mwinkamera, yirirwaga arinyuzura. Hari umugabo uje mu kigo. 뛰지 않는다. Kwirukanka muri koridoro z'ikigo ntabwo byemewe. Uteye igipfunsi biranga. Kurayo urushyi. Ni umugabo tutazi. Urushyi wagira ngo ni inkuba imukubise. Umugabo mukuru ari gukubita abana. Shhh. Muceceke, muceceke. Baraceceka, baraceceka. Aza hano. 학교에선 떠들지 Mu ishuri ntabwo uba ugomba gutezayo akavuyo, nta guteza akavuyo mu ishuri. Abandi banyeshuri bavayo, abandi banyeshuri baje hano ni babandi nabo birirwa baryuzura uyigeze bosi. 당신 뭐야? Wowe uri cyane. 이 학교로 발령받았는데 Banyohereje muri iki kigo uyu munsi. 선생님 Uri umwarimu? 이셨구나. 선생님 Ntabwo uzi ko abarimu batemerewe gukubita abanyeshuri? Leta yabiciye. 치면 안 되죠? Eh? 야 찍어. We, mu mukamera, ari gukubita abanyeshuri, mu mukamera. Bakureyo kamera, bamukamera. Umugabo mukuru, umwarimu ukubise abanyeshuri, baramukamera, baramukamera. Kubisa umunyeshuri bino ni icyaha hano, bagukatira imyaka 7. Gukubita no gukomeretsa leta ihita ibyinjiramo. 또 때려봐 미친. Ibeshye wongere unkubite se noneho bari kugukamera. Sawa, reka ngukubite, ngwino, ngwino ngukubite. Si bari kunkamera, ngwino. Bamukurayo. Si bari kunkamera, akurayo urushyi. Uyu mugabo nta mikino afite we, akurayo urubyiza. 그냥 말하지. Kubita urundi rushyi, abantu barikanga, barikanga. Amutera urundi umugabo. 있잖아 그 쇼츠. We, muzi utuntu bita ngo ni udushotsi tw'utuvidewo, mudufate. Ubwo bamufashe utuvidewo twinshi, bareditinga, bashyiramo udukabyo, agukubitira ikigoryi. 정신 차리고 잘할게요. Urebe yakubise umwana. Abandi barimu bafaye, abayobozi b'ikigo, ibiki bijya mbere hano keretse bitabara. Abayobozi b'ikigo baraje n'abandi barimu. 이렇게 만들었어. Ntabwo uburenganzira bwo gukora ibi uretse 새로 발령받은 선생님이라는. ngo ni umwarimu mushya wohereje hano. 아, 그런 소리 들은 적 없는데. Umwarimu mushya. 대체 누구냐니까? Urinde wa mugabo we. 이거 이거 어디? Uretse, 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 uretse. 목 목. Kari mu ijosi, kumbe yambaye baji. 대한민국 교권 보호국 Ndi inspector 감독 w'icyitwa ngo ni Korean Educational Rights Protection Bureau. Turashize. 아진입니다. Amazina yanjye banyita wa Jin. 교권 보호국? Mpagara icyitwa ERPB. ERPB. 교권 보호국이라고 알아요? Mwigeze muyumvahora? 처음 듣는데. Oya, ntabwo tugeze yumvaho. Impamvu mutayumvishe ni uko ari ikigo leta ikimara gushinga. Iyo biro yanyu ishinzwe iki? 설명을 잘 드려야 되는데 제가 처음 Reka mbibasobanurire kuko ari ubwa mbere mumbonye. 학생 하나가 죽어나가도 경찰과 싸바 Ibigo byabaye bibi cyane birimo umwanda cyangwa se ibigo birimo abana bigize ingegera, twebwe ni ikigo cyashinzwe na minisiteri y'uburezi. 에서 Twe turi ibiro biza bigakora ku kazi. 대처벌이라고 하는 쓰레기가 Tuba tumeze nk'abapolisi baje gukemura ibibazo biri mu bigo by'amashuri, 그런 일도 없을 cyane cyane no nko muri iki kigo cyanyu umunyeshuri yapfuye. 애를 이렇게 패도 None se niyo mwamwoherejwe ngo muze mukore iperereza cyangwa se nk'aba inspector muze gukurikira ibibera mu kigo cy'abana bigize abarara, bibemerera gukubita umwana muto? Yego, twebwe turabyemerewe. 감독관에게 Ikigo cyacu cyitwa ERPB cyashinzwe n'ikigo na minisiteri y'uburezi. 한 가지 특수한 권한 Iyo banyohereje nk'uko ndi inspector, mba mfite ubushobozi bwose. 제한도 Nta kintu na kimwe cyamagarika kugira ngo abana bige neza, yaba gukubita, yaba gukomeretsa, yaba kuvuna. 에서 듣는 놈은 말로 때려서 듣는 Ati twebwe batwemerera ko umwana wumva amagambo tumwigisha dukoresheje amagambo. 놈은 때려서 Abana iyo ari babandi bumva bamaze gukubitwa, 가르치 itegeko rinyemerera ko bakubita bakumva nyuma. 대한민국 교권 Guhera uyu munsi, 오늘부로 ERPB tugiye gutangira kwigisha muri iki kigo, urebe 교육 강의 isomo rya nyaryo, isomo rya nyaryo. Ho! Isomo rya nyaryo. Urebe filime muri ryo aje kwigisha, teach you a lesson, niko turi kureba Crazy love moving through me like episode ya mbere. 아이, 진짜 이런 조직이 있어 Dore se koko iyo organisation yanyu koko ibaho we? 뭔가 오해가 있으신 모양인데 Hashobora kuba habayeho kutamenya, 학폭 ariko ibintu byo kunyuzura urugomo 일어날래야 일어 muri iri shuri ryacu ntabibamo pe. Umva abayobozi b'ibigo, 높은데요 정제 iri shuri ryacu ririyubashye. 들은 물론이고 Ni ishuri ririmo ababyeyi b'abanyepolitike, ababyeyi b'abacuruzi bakomeye bafite abana biga muri iki kigo. 다니고 있습니다. Ni umwana rwose w'umusenateri mukuru yiga hano. 땡이 2학년 5반이었죠. Uwitwa Daisuku yigaga mu wa gatanu. 그반 담임 맞습니다. Iryo shuri yigagamo ribamo ngo abana baryuzure, ryo ntagiye ngiye kujya nigishamo guhera uyu munsi. 우리 학교 학부모님들 요란하고 시끄러운 Mwumva ababyeyi b'abakire bafite abana biga muri iki kigo ntabwo bashaka umuntu mushyashya uza kubangamira abana babo. 분들이세요. Uranyumva? 성적이라도 떨어졌다가 Bino bintu biraza gutuma abanyeshuri amanota yabasubira inyuma akabavayo. 무서워하시는 게 그겁니까? Icyo nicyo ufitiye ubwoba se? 성적? Amanota yabo. 그 반에 Hano higamo umwana wa senateri 저 유강필 muri iryo shuri ushaka kwigishamo. 의 대선 후보 살아있는 Kandi uwo musenateri biravuga ko mu matora ya perezida y'ubutaha ashobora kuziyamamaza akaba perezida. Ibaza abaye perezida waratesheje umutwe umwana we. 월급쟁이잖아요. Njye nawe dukorera imishahara. 그거는 좀 무섭네요, 그죠? Uzi ko biteye ubwoba 그냥 후보인데 cyane? Oya. Umuntu ugiye kwiyamamariza kuba perezida w'igihugu tugomba gutinya no kubaha umwana we. 무서워하면요 Uzi uko bigenda iyo abantu bakuru batangiye gutinya abana bato? 세상은 망하는 Isi iba igiye kurimbuka. Ibaze kuba ngo abarezi batinya ngo umunyeshuri ngo nuko papa w'umwana ngo akomeye, ngo isi aho abantu bakuru batinya abana bato, ngo iyo si iba igiye kurimbuka. 씨발 걔 존나 삐삐거려 씨발아. Umva, yankubise ingoma ndi kuzumvira mu matwi. 없다는데? We ERPB yabo ko muri itabaho. 어떡할 건데? 하긴 Nimba itabusa arakora icyana. 아니 미치잖아, 그지? Bose bari munsi ya papa wawe. Papa wawe ntari kwiyamamariza kuzaba perezida se? Senateri, umwana wa senateri, niyo mpamvu yigize ikirara. Mugabo aza hano. 아까 봐서 누군 Ndakeka mwese muranyibuka kare. 얼굴로 닐 담입니다. Guhera uyu munsi niyo ugiye kubabera mwarimu. 아주 Biturangiriyeho. 반응 뜨는데? Murakoze kumpa ikaze. 부르자. Reka mbanze mpamagare. 네. Kogwa cyane. 경민, 네. Kiyomin. 김광수, Kim Gwangasu ni hano. 오, Ni kimwe yakubise. Oh, Gwangasu ni weho. 김나래, Kim Naraye 준영, arabahamagara. Yari umwana w'umuyobozi. 대석, Daesoko ni wa wundi wiyahuye. Yabaga wa wundi wiyahuye ntiyitaba, wa wundi uherutse kwiyahura. 대석이 죽었지? Daesoko yarapfuye, sibyo? 그건 아니야? 대석이 왜 그렇게 됐니? Ese mwamuzi icyatumye uriya mwana Daesoko yiyahura? 자살했다는데요? Yiyahuye kubera ko yari afite stress y'amanota make. 네? Amanota make. 혹시 니들 중에 누구 Cyangwa se Daesoko yiyahuye 이 괴롭히고 Kubera mwebwe mw'abanyeshuri 시키고 그래서 mwamunyuzuraga, mumukubita, mutesha umutwe, agera aho yumva kwakira gukubitwa biramurenze, ariyahura. 걔 머가리 멍청해가지고 모의고사 보기 싫어서 Kiriya ni ikigoryi. 학교 옥상에서 이렇게 떨어져서 죽었다. 아! Kigiye kwiyahura. Vayo hano, ufite amagambo menshi. Ku munyeshuri mugenzi we yapfuye amukurura umunwa, afite amagambo menshi, aramujugunye. Yemerewe gukubita abanyeshuri, ni ikigo cyashinzwe na Minisiteri y'Uburezi. Buriya hari igihe kizagera ubona bano bana ko bari kwigira imbwa bose, bitewe na gahunda za leta bagenda bazana zo hirya no hino ku isi, ngo umwana uburenganzira bwe, ngo umukubise inkoni n'icyaha. 진짜 훌륭하다. Minisiteri ya hano y'uburezi yabonye ko ibyo bintu biri gutuma abana b'imbwa, yashinze irindi shami ryemerera umugabo kuza abana akaba yabakubita, akaba yanabakura amenyo. 인재들 여기다 모여있네. Impano ERPB dushaka ziri hano. 나 진짜 알지. Muri abanyeshuri mufata abarimu mukababona nk'ibigoryi. 보통을 자랑하는 그 왕. Umuco wo kuryuzura abana no kubahohotera mwawufashe nk'ibintu bisanzwe. Kubita inkota, arayimena, arayimena ikigoryi. 친구 하나가 죽어나가도 아주 흔들림 없는 Ku buryo mugenzi wanyu anapfa mukamera nk'aho nta cyabaye, muratangaje, mukigira nk'aho bisanzwe. 편라는 표정이네. Mwese mumeze nk'abari kwicuza. 반성은 머리로 하는 거 아니야. 몸으로 하는. Kwicuza ni ibintu ukoresha umubiri wawe, ntabwo ari ibitekerezo byawe. 엎드려 뻗쳐 볼까? Mwese mupfukame nk'abagiye gukora pompage. 셋! Gatatu, yabaze gatatu, bose bapfukame. 앉아. Ndavuze ngo muhaguruke mwicare. Uyu ni umwana w'umuyobozi, umwana wa senateri. Mwarimu aravuga, uyu nawe akamuvuguruza. Ndavuze ngo mwese mwicare. Uriya mugabo yibapfukamisha, yari agiye kubakoresha prank, buname nyine kumwe rwose. 모의고사 얼마 안 남았는데. We, examen ziregereje, aho kutwigisha ngo dupfukame. 힘줄 거 아니잖아요. 내가 셋이라고 했을 텐데. Mbaze gatatu, mwese mupfukame. Abanyeshuri bagakumvira mwarimu, batinya umwana w'umuyobozi ubarinyuzura kurusha uko batinya mwarimu. 이 새끼들 아저씨보다 제가 더 무서운 것 같은데. Uri kubona ko abanyeshuri batinya ngiye kukurusha uko bagutinya. 됐다. 어? Oh, aho ni sawa. Noneho nimba ari wowe batinya, 겁 먹으면 다 따라서 겁 먹는다라는 거잖아. bivuze ngo utuma abanyeshuri bose bagira ubwoba. 제가 워낙 겁대가리가 없어가지고 Njye nta kintu na kimwe ntinya, abanyeshuri barantinya. 보는 경험으로 Erega buriya nta muntu utagira ikintu atinya, ahubwo ni uko uba utarahura n'ikintu utinya, wa mwana we. 있는 거야. Ntukajye ubeshya ngo nta kintu utinya, ni uko utarahura n'ikintu utinya. Aramukanda, aramufata ugutwi kuzirika ku meza, afata ugutwi gushyira ku meza. Uyu ni umwana w'umuyobozi ukomeye, papa w'umwana ari kwiyamamariza kuba perezida, ni umusenateri. Ndekura ubundi uyu mwana navugwaho. Ugutwi yagushyize ku meza, ukandira ku meza, bano barikanga. We, uzi uwo ndi we? 학생이지. Ntacyo uri cyo usibye kuba uri umunyeshuri. 학생. Buriya ababyeyi bafite amafaranga n'ababyeyi n'abana bakomeye, hari ukuntu umwana atangira kubyiyemera, akagenda avuga ngo ngiye gusa uwo ndi we. Ntawe uba uri we, uri umwana, uri umunyeshuri. Papa wawe wenda niba ufite uwo ari we, ariko we ntawe uri we. Bebe ukandira ku meza. 하루하루가 Guhera uyu munsi 지옥 같을 거야. ngiye gutuma ubuzima bwawe bukubera nk'ukuzimu. Afata urushyi, kubita ku meza, usakura umumena ingoma z'amatwi. Utwere yagushyize ku meza. 셋. Baze gatatu, mwese mujye kuri plank. 마지막이다. Nubwa heta, hera kuri wewe, urapfukama mbere y'abandi gatatu. Yikanzemo, yikanzemo, arapfukama. Abonye umugabo udakina. Nimba umuntu nk'uyu nguyu w'icyamamare arapfukamye, natwe dupfukame. Bose jya muri position ya plank bose. Hey, bikanzemo, barakwereka mu kigo abanyeshuri baza gutonda imirongo ngo barye, ariko umwana w'umuyobozi najya atonda umurongo weza. Nta we watonze umurongo kare. Nta cyamamare gitonda umurongo, ahita aza imbere. We nta cyamamare gitonda umurongo, aza hano bamushyiriraho ibiryo. Umwana w'umuyobozi ntabwo atonda umurongo, ageze hano banga kumwarurira. Kumbe wa mugabo yamaze kuhagera. 어떻게 이렇게 kwa Jin. 골라서 하냐 너는. Ariko ibintu byose ukora ni ubusazi, wa kigoryi. 18세야? 자발적으로 뒤로 갈래? 강제적으로 뒤로 갈래? Ubusore agira ngo ngukubite usubire inyuma ku murongo. Mwese musubire inyuma. 이 권력이 Ariko imbaraga menya ari ikintu giteye ubwoba we. 응? Eh? 근데 학생이 권력 가지면 안 되지. Nta munyeshuri ukwiye kugira imbaraga. 먹고 싶으면 쭉 Nimba ushaka kurya ibya saa sita, subira inyuma ku murongo, inyuma y'abandi bose, 없어. cyangwa ntugire ibiryo ubona. Ibiryo abanyeshuri bagiye kurya abikubitamo ibitoki. Uyu mwana n'umwana wo mu bayobozi, ariyarurira. Arangije afata ibiryo abimena muri poubelle. Umukeri, poubelle iramugwira. Dore ngo arasebera mu kigo. Barikanga abanyeshuri. 먹을 거 함부로 하는 걸 못 참아. We, njye ntabwo njya nihanganira abantu bakina n'ibiryo. Ibiryo byamuguye ku myenda. Arangije afata itorosho bakoropesha muri za toilette. We, ntabwo uba ukwiye kwanduza iniforume ngo nuko uri umwana w'umunyepolitike, bisa nabi kubona umwana w'umuyobozi nkawe. Afata itorosho muri toilette aza kumuhanagura. Eh? Umwana w'umunyepolitike kwera ukiyanduza. Amuhanaguza itorosho mu maso, bimwe ajya akora abandi bana. 그러니까 너무 예쁘네. Eh, urabona ko atakubereye. Abanyeshuri barumirwa. We, mumufotore, we, mumufotore, mumufotore, mufate n'utuvidewo. Baramufotora. 처럼 Bano barumirwa. Ibyo yakoraga abandi nawe bari kubimukora. Mu gihe umuntu agiye kurya ajya ashyiramo discipline. Bino bintu byose wangije hano bikorope. We, mwese musubire ku murongo. Uyu mwana yarikanze abonye umuntu ukanga abantu bajyaga bamuryuza. Nyagasani, amasuku! Abandi banyeshuri bose baje gukora amasuku, ahura na wa mwana banyuzuraga, bamwitaho ngo ni igicibwa. Menya wishimye ariko shaka ko banyuzuye. Oya. 뭐가 아닌데? Oya iki? Umukeri, nyagasani! 뭐가 아니냐고. Oya iki? Yeah. 꺼져 이 병신 새끼야. I'm going with you. I know we'll get to the other side. Sinking in, Atora hano na kirete arikoropera. catching a breeze 아 전다 새끼. Ikigoryiwe cy'igicibwa gusa, ngo ni igicibwa. like a wildfire. Ni ikivume. Barakwereka mu rugo mukire ari gukina ka golf mu nzu. Mukire ari hano, hari uwo yabonye. 뭡니까? Ninde? 아예 여기가 유력한 대통령 후보 Hano ni kwa 맞나요? ni kwa senateri wenda kuziyamamariza kuba perezida. 이게 진짜네. 이게 장기 Izi mbuto ni iza nyazo burya, ntabwo ari iza décoration. 원두꽃 같은 거 뭐 이런 거 꼭 나. Kumbe mwarimu yaje gusura papa wa cya cyana kinyuzura abandi mu kigo. 는데 이거. Yaje kumureba mu rugo. Eh? 맛있는 거예요. Kararyoshye. Umwana atashye asanga mwarimu yamutanze hano. 준영아. June. 준영이 왔으니까 무슨 일? Umwana wanjye rero, ngaho tubwirira iki kikuzanye mu rugo. 예. 그 우리 준영이가 청소 Umwana wawe nategetse ku ishuri ko abanyeshuri bose bakoropa, bakora amasuku. Umwana wawe ataha adakoropye ikigo kandi abandi bakoropye. 공평하다. Abanyeshuri bose barangana. 그래서는 안 돼. Nta munyeshuri n'umwe ugira imbaraga. 쌩 Umwana wawe mpora mbimubwira ariko ni ikigoryi ntiyumva. 내려놓는 게 쉽지가 않은 것 같습니다. Rebe, papa arikanga. Uyu ni umugabo wenda kuba perezida w'igihugu, senateri. 그때 의원님 캐치프레이즈가 Se wajya kuvuga ngo abantu abaturage b'abaturage, politike ya politike. 사람은 Niyo slogan wakoreshaga mu matora yawe. 사람답게 Ndabeshya? 그랬잖아요. 제 철학도 비슷합니다. Nanjye rongera filozofi imeze nkayo. 선생님. Abarimu baba abarimu 학생은 n'abanyeshuri baba abanyeshuri, bace bugufi bubahe umuyobozi. Arikanga, uyu ni umuyobozi. 사람 학생을 선생답게 Jano rero gutwara umwana utakoropye, utakoze amasuku ku ishuri ngo ajye gukora amasuku ni mu gicuku nijoro. 그런 거라고요. Papa, uzi ko yashatse gufata ikirego cya Dayesuku wiyahuye, akashaka kubinshyiraho ngo nabigizemo uruhare? Papa arikanga. 잘못다. 응. Byari biryoshye ibyo ndiye. Urwana rwawe ngiye kurujyana ku ishuri rero rujye gukora amasuku. Amukura amatwi imbere ya papa. Papa kandi ni umuyobozi. 실수하십니다. We, uri gukora ikosa. Ibaze kuba uri umuyobozi wenda kuba perezida w'igihugu, senateri ukomeye, ukabona umwarimu aje gukurura umwana wawe amatwi mu rugo. 실수 없이 우리 준영이 Urwana rwawe guhera uyu munsi ngiye kuruyobora, ntabwo uzongera gukora ikosa. Tugende. 눌러야지 마. 후회했겠습니다. Dusubire muze. Ibi byana by'ibigoryi murera nabi. Muze yarikanze. Uyu mugabo ni umuribwe. Uyu mugabo yarawumuye, bahise bamuzana ku ishuri gukoropa amatoilette. Umwana wari uzi ko atakorwaho yaje gukoropa amatoilette. 뭔가 엉망으로 그냥 스토리가 진행이 되는데. 응? We, hano hantu hose uhatse habe hasa neza. 네. Cyakora nawe urakoropa ugakabya. 오케이. 일단 마무리 잘하고 저 청소 도구도 마무리 잘. Byose ubirangiza, amatoilette yose yakorope. Mbaye ngiye. Umwana wa senateri byaramubabaje, ntiyavugirwagamo, none atangiye kujya arakoropa amatoilette abandi banyeshuri banatashye. Umutwe wukubise kuri toilette. Umwana umutwe wukubise kuri toilette. Dore da isoko wapfuye. Hano ari gusoma dosiye ye, ni wa mwarimu ari gusoma dosiye y'umwana wiyahuye muri iki kigo. 최강석. Choi Ganga Soko, wa mwana wapfuye. 교권국은 최강석 장관 주도로 만들어진 것 같고 그 Ganga Soko ngo niwe uyoboye. 선생도 아닌 것 같은데. Birasa nkaho utari umwarimu ukwiye kwigisha. 동일한 대우를 받습니다. Hari igihe mfatwa nk'umwarimu bitewe n'uko ndi mu gihe cy'iperereza. 아셨죠? Ibyo kandi urabizi. 우리 준영이 머리 어떻게 된 건지. Umwana wanjye ko nabonye yakomeretse ku mutwe, namugwaye nijoro, byagenze bite? 저는 Ntabwo nzi icyo yabaye. 그러 그랬지 병계 박 Namubwiye gukoropa tuwarete, sinamubwiye ngo umutwe awukubite kuri tuwarete. 네가 누명이라도 씌우려고 자해라도. Twabwirwa n'iki ko atari we wamukomerekeje? 쉬워도 자기 머리 때리는 건 겁났나 봅니다. 그 Umuntu uri gukubita abandi nari nzi ko agira ubwoba bwo kwikubita, ariko bisa nkaho rwose ariwe wikomerekeje. Bari kurya nta bwoba afite. Abandi baba bamutinye, ariko uyu ntamutinye. 무서운 게 없나 봅니다. Witwara nkaho nta kintu kigutera ubwoba. 무서워하면 제대로 치료 못하고 Ibaze nawe, muganga atinya abarwayi be, yabasha kubavura neza? Umugabo ariko 변호사가 의뢰인 무서워하면 ibaze umwavoka atinya abakiriya bari buze kuburanira, urumva yababuranira neza mu rukiko? 근데 Nuko umwarimu ni uko. 무서워하면 Ibaze umwarimu utinya abanyeshuri be, 아시겠습니까? ese ubwo yabasha kubigisha neza? Nyagasani. 내가 나선다는 게 Ndakeka urabyumva neza. 어떤 의미인지 잘 아실 텐데. Kuba utumye bino bintu ugiye kubyinjira, muzi icyo bisobanuye? Wa mugabo uyu yarahaguruka. 분 국가소속 ERPB ni ikigo cy'igihugu cyashinzwe, aricyo mpagarariye. Nuhangana nanjye uraza kuba umeze nk'uhanganye n'igihugu. 마침 내가 잘 아는 분야네. Ibyo ni ibintu umenyereye cyane. He, umusore udatinya. Wa mwana arebye hano abona abandi bayobozi b'ikigo, abadiregiteri baba bapfukamiye senateri, bamwunamiye. Yageze mu bwo dore abandi bayobozi babona senateri bakunama, usibye umugabo umwe waje mu kigo abana inyuzu. 들렀다며 이 씨발년아. Niwe wagiye kuduteza ERPB ngo itabare. Oya, ntago yari njye. ERPB ni kiriya kigo. 바쁘신 준영이 아버님 학교 오셨는데 Papa wa Juni byabaye ngombwa ko yizira ku kigo muzika, ari senateri. Vayo hano! Barakubita, barakubita. Batangiye gutekereza ko uyu nguyu ashobora kuba ari we uyu bita ngo ni igicibwa wagiye gutabaza kugira ngo kiriya kigo ERPB cyohereze abatabara. Baramukubise, baramukubise, baramunyuza, barakubise. Ni wa mwana bita igicibwa, bararinyuzuye, baramukubise. Bamukubita ari kureba hamwe hejuru kuri etaje biyahurira. Bamukubise ari kureba hamwe biyahurira. Rebe filime. Bidatinze abanyeshuri barahuruye. Umwana aje kwiyahura, umwana aje kwiyahura. Ibi bintu muba mubona muri aya mafilimi muri Koreya bibayo, mu bihugu byinshi hirya no hino ku isi bibayo. Abanyeshuri biga za segonderi bariyahura. Yeah. 아, 이 자식 손 많이 가네. Rebe. 아, 당겨. Ujugunye wa cyana, kigira ubwoba. Winsunika, ndakwinginze, winsunikira hasi. Aragikurura, akinaga hano yaragiye kwiyahura. Buri muntu wari igiye kwiyahura yarokotse gato, ntiyabyongera. Nkurikira, yazanye umwana hano, rebe. 그래, 보아하니까 류준영 패거리한테 맨 Bisa nkaho itsinda rya Juni rihora rikunyuzura, bagukubita, baguhohotera. 우리 경민이는 언제까지 얻어 터질 Ese urapanga kuzakubitwa kugeza ryari? 아무것도 모르면서 그렇게 말하지 마세요. We ntabwo uzi ibibera hano. 면요? Nindamuka mbarwanyije Turasiyo? nta kintu kimwe byahindura. 맞서 싸우라 그랬어? Njye ntabwo nakubwiye ngo nibakunyuzura ujye ubarwaye, 어, ariko waruhuka. 맞서 싸우라고 그러는 놈들 그거 한 번도 안 맞아본 Abakubwira ngo umuntu iyo akunyuzuye nawe uramurwanya, ntabwo ataranyuzurwa n'abantu benshi. Umuntu nakunyuzura ujye wiruka. None se nzirukanka ubuziraherezo? 계속 튀면 안 되지. Nibyo koko, ntabwo wakwiruka ubuziraherezo. 어른한테 얘기를 해. Ariko mu gihe uhohotewe n'abana mungana, ujye ushaka umuntu mukuru umubwire. Kubwira abantu bakuru birafasha. 세상엔 좋은 어른도 있어. Hano hanze haracyari abantu bakuru beza. Ujye ugenda ubabwire ko hari abantu baguhohotera. 자, 그런 이유로 Kubw'iyo mpamvu rero 달리기 맹 연습한다. ugiye gutangira kwitoza kwiruka. 이제 Urabona hakurya iriya? 와, 10초 준다. Mu masegonda 10 umaze kwiruka uhageze. 뛰어. 안 뛰어? Irukanka. 뛰어! 뛰어! 빨리 뛰어. Tangira kumushyira ku murongo, amwirukansa, urebe. 이거 어딨어? 나 내가 미치게 간다. Yeah. Batangiye kumwirukansa. 우리 경민이 이거 혼자 할 수 있겠어? We urabyitwaza? Baje no gusangira. Mwarimu n'umwana yatangiye kumuba hafi, yaranamusohokanye bajye gusangira ibya nijoro. Baza hano basangire. 두세 팀. 셔틀 출신이라 그런지 아주 세팅까지 완벽. Amuzanira uburyo unzaniyemo ibiryo biteguyemo bisa nkaho kuri kunyuzura byagiye biguha isomo, mbega azi kwiyoroshya. 걔는 일진 나부랭이고. Njye ndi umwarimu, barambafata nk'ibinyeshuri by'ibigoryi binyuzura gusa. 아니죠. Bose ntabwo ari ibigoryi. 어마어마하게 세잖아요. Ahubwo ni abanyembaraga bariya bana. 준영이네 아버지 Papa wa Juni 망하게 하는 건 일도 아니에요. yakwangiza famille yawe yose atanabitamugoye. 나 ntugire ikibazo. 쌤백 있어. Nziranye n'abantu benshi bakomeye, nanjye bandi inyuma. 백 있어서. Wari umunyamahirwe. 경민아 Min. 너도 있잖아 겁나 쌤백. Nawe muri kano kanya ufite abantu benshi bakuri inyuma, humura. Bande se? 모르겠어? Ntabwo uzi umuntu ukuri inyuma uri kukurwanirira? 이 주변을 돌아봐. Reba hano hantu urebe ninde uri kukurwanirira hano hose. 나랑 가까이서 봐. Reba hafi, uraza kubona umuntu uri kukurwanirira. Hari ese uwo muntu? 학생인 Wa kigoryi we! 누구야? 선생이지? Ninde wakubwiye ko abanyeshuri bakomeye kurusha abarimu? 야 여기 네 든든한 백이 널 위해서 까. Ngaha cira, ntabwo utonoreye n'igihe muntu wivuga ngo ugomba kukurinda bebe. 야 경민 너는 네 속 얘기할 친구 None se kubera iki mu kigo nta munyeshuri n'umwe ugira w'inshuti yawe wakwizera? 처음부터 왕따는 아니야. Ntabwo iteka nahoze ndi igicibwa. 부모님한테 왜 얘기 안 했어? 걱정하실까봐? Kuki ababyeyi bawe utajya ubabwira ko urunyuzurwa bahangayika? Urabaza umwana bebe. Kwereka umwana yaje hano, umwana yatashye asanga mama yamutekeye, amubwira tugire umunsi mwiza. Aje hano. 아, 몰라요. Ntabwo mbizi. 라면이나 드세요. 그럼. Kuko uyu mwana ababyeyi be ntabwo bakunze kuba bahari, bamusigira ibiryo bakamwandikira uze kuryoherwa bakigendera. No kubona umwanya wo kubwira ababyeyi ngo ndaryuzurwa, ndahohoterwa, uwo mwanya amenya atajya awubona wo guhura nabo. Yeah. Sinking in, I know this feels right. Rebe. Catching a breeze, love moving through me like a wildfire. 잠시만. Yeah. Barakwereka hakurino hari uwaje 어! muri minisiteri y'uburezi. 여기는 어쩐 일? Iyo ikikuzanye hano, senateri Riyo 건보호국 niwe washinze icyitwa ngo ni Education Rights Protection Bureau. 장관님께서 만드신 거 맞습니다. Koko niweho wayiremye. Ha. Dore uwashinze kiriya kigo. 뭐 Hey. 그렇게 하지. Ni njye rwose washinze icyo kigo kugira ngo uburezi bwacu bumere neza. Baguha agacyayi se? Eh, niko 말고. wihagarara, icara, icara tuganire. Muyobozi yaje muri MINEDUC, MINEDUC. 대체 왜 만드신 겁니까? Gute washinga ikigo nk'icyo ngicyo? 안타까워서 그랬네. Kubera ko nari mbabaye. 유연도 기억하지 않나? Ndakeka urabyibuka. 전 선생님 한 분이 학교에서 Uribuka imyaka 2 ishize umwarimu wishwe n'abanyeshuri? 아무래도 그런 일이 다시 발생하지 않으려면 Nibwo nahise numva ko abarimu uburenganzira bwabo nabwo bukwiye gushyirwa imbere. Buriya hari ukuntu abayobozi n'abandi bose uburenganzira bw'umwana, uburenganzira bw'umwana, ariko mu by'ukuri bakibagirwa ko n'umwarimu buriya nawe agira uburenganzira bwe. Sasa uyu mugabo aravuga ngo hari abanyeshuri kubera kwisanzura cyane bagezeho batangira kwica n'abarimu, ngo kubw'iyo mpamvu twasanze n'uburenganzira bw'abarimu bukwiye gushyirwa imbere 날 가둬서 만들어. kugira ngo hatazagira abanyeshuri bongera kwica abarimu. 왜 하필 대한 Kubera iki rero mu bigo byose biri muri iki kigo, 겁니까? ikigo cyitwa Dayihani, umwana wanjye ariho yiga, ariho ari kubabarira muri kano kanya, ariho wohereje umuntu? 아들이 있어? Umwana wawe yiga muri Dayihani? 아이고 이거 Ntabwo nari mbizi. 감독관이란 사람이 선을 넘던데 이거 Umwe inspecteur mwoherejeyo 거세질 ari guhemukira umwana wanjye, ari kumuhohotera. 그러니 이쯤에서 정리하시죠. Bino bintu bihagarike nonaha. 예, 보는 눈도 있고 Umva, hari amaso menshi bari kuducunga. 만 조직이라서 Kino kigo urabona niko bakigishinga. 지켜보면 어떻게? Reka tube dutegereje gato. 장관님 존경하는 Minisita, urabizi ndakubaha, minisitiri w'uburezi. 드리는 말씀이에요. Impamvu ndi kukubwira ngo uhagarike bino bikorwa byo kohereza uriya mu inspecteur mu kigo cyigamo umwana wanjye, niweho ndi kubikorera ku bw'ineza yawe. 정계에서 은퇴하시 Sinshaka ko wibona politike wayivuyemo kubera akantu k'amafuti nk'aka ngaka, utangira kumutera ubwoba, politike ashobora kuyivamo. 자식 위한 아비는 Papa urabizi yakora buri kimwe cyose agikorera umwana we. Ndahaguruka nca abagome uyu yarumva. Kumbe barakwereka wa muyobozi yaje hakurino. Umuyobozi ukomeye cyane ni senateri, yanditse n'ibitabo, baramutegereje. Abantu bose bari hano. Telefone yarasonnye, abantu bose bakira mu message. 지방선거 공천대가로 Uyu mugabo Ryu biravugwa ko yagiye ahohotera abantu, ihohotera rishingiye ku gitsina, ruswa. Ryu Gwanga Pi batangiye kumwamagana. Ryu Gwanga Pi, message zitangiye kuza zivuga ngo yariye ruswa, yahohoteye abantu ku bijyanye n'ibitsina, ibintu nk'ibyo, amaruswa. Uravuga iki kuri ruswa uri gushinjwa? Amakuru avuga ko ufite imyitwarire mibi, wahohoteye igitsina gore. Nyagasani, umunyepolitike wari ukunzwe mu gihugu, wendaga kwiyamamariza kuba perezida kugira ngo ayobore igihugu, wari uri gutera ubwoba minisitiri w'uburezi, dore ngo barajya kumuhisha. Umugabo yarikanze. Ye, ibyaha bye bitangiye guhagurukira rimwe. Nyagasani, arebye ku mbuga, arebye hano imbere, hari uwo yahasanze wicaye hano. Uyu mugabo avuye kubwira minisitiri w'uburezi ngo urashaka kuva muri politiki ukiri muto kubera kohereza inspekiteri mu kigo umwana wanjye yigamo. Kumbe minisitiri w'uburezi niwe uri hano. Umwe yavuye gutera ubwoba, umwe yavuye gutera ubwoba. Bebe, minisitiri w'uburezi avaho, minisitiri wa MINEDUC. 무슨 일이 있으신가? Ibiki bijya mbere? 부끄럽던데. Ko numvishe hanze bari gusakuza? Ntabwo bikureba. 오늘은 돌아가시죠. Reka nigendere. 우리 유강필 의원님 아직 상황 Ariko menya ubwonko bwawe bukora gahoro, nta nubwo uri kumenya ibintu aho biva n'aho bigana. Ye nyagasani, yahise amenya ubiri inyuma, yahise amenya umuteje biriya byose ko ari uyu araseka. Ye, yongejejeyo, ntumbwire. 설마 당신이야? Rero inyuma y'ibi byose biri kumvugwaho, ibyaha biri kunshinjwaho, ninde wagushyize kuri ibi? Va bebe. 교권 보호국 만드는데 Byantwaye imyaka 2 2년 걸렸어요. kugira ngo nshinge kino kigo bita ERPB. 2년이 None 꽤 긴 시간이더라고. iyo myaka 2 ntabwo wumva ko ari igihe kinini cyane? Uyu mugabo akaba akwereka minisitiri w'uburezi yaje hano mu madosiye, ibintu byose arabyiga, akora ibyo akora. Yagiye muri ofisi ajya gushaka amabanga y'uyu munyepolitike, asanga hari umukozi bakoranaga baryamanaga, asanga we yagiye ahohotera, amwigaho ibyaha byose, uturuswa yagiye arya. Buriya nta muyobozi wapfa kubura utwaha nk'utwo ngutwo twa ruswa n'ibindi byose, abyinjiramo. 이랑 나랑 Njye nawe turi mu ishyaka rimwe, turi mu ishyaka rimwe, ni gute washaka kungezayo? Mva nkubwire, senateri. 네 편, 내 편. Iyo bigeze ku burezi, nta byo kuvuga ngo abantu bari ku ruhande rumwe. 부터 니들 목적 Kubera mu ntangiriro wangendagaho, kubera iki? 그렇게 잘못 Nagukoreye iki kibi? 말이야? 똥이야. Ariko ugira isoni? 잘못한 게 유수에 쫙 깔렸을 텐데. Ubu ngubu tuvugana, ibikorwa byawe bibi byageze mu makuru ahantu hose kubera gushaka kwica éducation. 또한 놈들이 놀렸어. Hari abandi bayobozi babi cyane kundusha bari mu ishyaka ryacu. Kuki ari njyewe ukoze bino? If I'm going with you, I know we'll get Umva. to the other side. 네가 무너져야 Impamvu ni ukubera 네 아들이 iyo ugiye hasi, 무너질 테니까. n'umwana wawe araza kujya hasi. Niyo mpamvu nabikoze. Iyo uguye, n'umwana wawe aragwa. Umwana wawe yigize nabi ku ishuri. 애새끼 교육을 Kiriya cyana cy'ikigoryi cyawe wakabaye waragihaye uburere buzima, ntikikajya giteza akavuyo. Hey, ati tugushyiriye hasi n'umwana wawe. Umwana wawe yigize umwana mubi ku ishuri. Kugira rero ngo ajye hasi ni uko papa aba yavuye mu myanya y'ubuyobozi, kuko buriya biragoye gushyira umwana hasi mu gihe papa akiri umuyobozi ukomeye uri hejuru, akoresha connexion ye. Ubwo rero ni ukuvuga ngo papa agomba kubanza agashyirwa hasi, agakurwa mu myanya y'ubuyobozi, kugira ngo n'umwana ahanwe neza, éducation ishyirwe mu ngiro neza. Nyagasani, iki ni ikigo cyashinzwe kidakina, ni ikigo cyashinzwe kidakina, ishami rya minisiteri y'uburezi. 각종 비리 Urebe. 된 류광필 의원의 Umuyobozi senateri Ryugwanga Piri, 측에서 가결됐습니다. ibyaha rikorerwa bya ruswa n'ibyaha bikomeye cyane, ku itangazamakuru kuri za bose babireba yatangiye gucaho, ndetse bikavuga ko yari afite n'umwana wigize ibandi mu kigo cy'amashuri, wirirwaga unyuzura abandi, ndetse bivugwa ko afite n'uruhare ku mwana uherutse kwiyahura, ari we wamunyuzuye cyane kugeza aho umwana yiyahura. 했던 이 사건 Ibi ni ibintu polisi. Polisi igiye kwinjiramo neza. 정에서 드러났습니다. Iperereza rigakorwa n'ikigo cy'ishami rya minisiteri y'uburezi ERPB, 혹은 기존 교권 보호 riyobowe na minisitiri w'uburezi. 신설한 교육부 장관 직속기관으로 Ni ikigo yuko kigiye kujya kirinda uburenganzira bw'abanyeshuri n'uburenganzira bw'abarimu. 에 대한 재고 접수 Ni ikigo gishinzwe kwinjira mu kigo kigakora iperereza, raporo, kikagaragaza ibera muri ibyo bigo by'amashuri byose. Urebe. 정치 문제로도 번질 것 같은데. Kino kibazo kigiye kuba ikibazo cya politiki, ntacyo bizagutwara. 내가 다 맞을 테니까. Amasasu yose bandasa n'amamisire nzayakira. Weho komeza ukore akazi kawe, ntugire ubwoba. 맞아보지도 않으셔놓고서. Ah, wigira nkaho rega wigeze kuraswaho. 죽어요, 아파서. Iyo urashwe wowe wahita upfa. 비유가 그렇다고. Ako wakigoryo ni urugero nari ntanze mvuga ngo bandashe. 아니 저도 비유한 거예요. Nanjye nyine ni urugero nari ngoye kuba kurashe wahita upfa. Kimenyera minisitiri, ariko ni inshuti ye. Urebe, umunyeshuri yaje mu kigo n'umwirirwa unyuzura abandi ngo mfite papa w'igitangaza, papa wanjye ni umuyobozi. 오늘부터 대한고 전단은 Mwakira igicibwa. Yageze mu kigo bahita bamugira igicibwa, ariwe batangira kuba ariwe barinyuzura. Nyagasani, niwe batangiye kuryuzura. Wari warigize igitangaza, niwe batangiye kuryuzura. Ugiye he? Ava yarakaye. Umwana yaje yarakaye, aranuka. We yaje yarakaye, batangiye kumwita ngo niwe gicibwa. Yirirwaga agira abandi ngo ni ibicibwa, kuri iyi nshuro niwe bagize igicibwa. Yarebye yanabona mugenzi we wapfuye. Urebe, sasu yaje hano. Bring me into golden sunlight. Wa mwana birirwaga banyuzuye, yibuka mugenzi we bakubise, yibuka mugenzi we banyuzuye kugeza aho yiyahuye. Yeah. Katurore. Catching a breeze, love moving through me like a wildfire. Bimeze bite? Rebe. 네 탓 아니야. Amakosa ntabwo ari ayawe. 영민아. 네 탓 아니라고. Amakosa ntabwo ari ayawe. Yeah. 대석이가 전따가 됐을 때 Ubwo Daesoko bamunsimbuzaga akaba ariwe w'igicibwa, numvishe meze nk'uruhunzi. 죽었을 때는 Ubwo yapfaga yiyahuye, 먼저 나왔고요. ibaze ko byanshimishije kugeza aho nseka. 이 지옥에서 벗어날 수 있을 것 같았거든. 걔네들이랑 다르지가 않아. Nanjye ntawe ntandukaniye na bariya bamunyuzuraga. Byibura yumvaga aruhutse, avuga ati bigiye kurangira. 너는 아무 이유 없이 당한 거잖아. 잘못은 널 괴롭힌 놈들 그리고 그걸 알면서도 아무 얘기도 못하게 만든 어른들이 한 거야. Amakosa n'ay'abantu bakuru babonaga ibera hano bagaceceka batabara abana. Rero wikumva ubabaye ngo wishinja icyaha ngo nta kosa ufite. Amakosa n'ay'abantu bakuru, abarezi, abarimu babona ibintu nk'ibi bagaceceka, bagatinya abanyeshuri. Ah, ngo ukubise umwana se leta ikagufunga. Weho wakuze udakubitwa. Uwo muyobozi ubivuga we yakuze adakubitwa. Hey! Na Bibiliya ivuga ko buriya ngo ugomba gufata inkoni ugahana umwana. Njye nanjye bakiraho induru zaravuze, induru zaravuze mu kigo. Kugira ngo urebe filime, induru zaravuze mu kigo. Bigenze bite? Wa munyeshuri yasaze, yazanye esanse. Ndabatwika mwese. Umunyeshuri yasaze, ndabatwika. Kingirana abanyeshuri abatwike, turashize. Yakingiranye abanyeshuri bamuryuzuraga ngo abatwike, yigize umusazi, afata esanse amena hano, ndabatwika. Ntebe hari uwaje aramukubita. Ikigoryi we, uwaje aramukubita. 도저히 반응이 안 되지? Ese ntabwo wakwakira ibintu ngo wemere amakosa yawe? 너 Rebe. 내가 Nakubwiye. 머리로 하는 게 아니라 몸으로 Kwicuza ni ibintu ukoresha ibikorwa, pana ibitekerezo. Akureho ikibiri, turashaka gutwika abana, reka ngo utwike. Abo bagabo ni abagome. Urafata esanse ukamena ku banyeshuri, reka ari weho ntwika. Uyu mugabo ni umugome. Ho! 거 아니야? Si wamennye esanse ngo utwike abanyeshuri, reka ngo utwike. Bano barabyemerewe to ahita amutwika. Aba bagabo bahawe uburenganzira. Ugize nabi abihanirwe, yakubitwa, yakurwa amenyo, batangiye no kubatwika. Iyi industry ya education nayishemo abagome we. Urebe, dore ubugome! Umwarimu ari gutwika umunyeshuri, umwarimu ari gutwika umunyeshuri abyemerewe na MINEDUC we. Urebe, gutwika umuriro uramuzenguruka hahandi ubona uri gushya. Umugabo avayo: "Ndakwinginze mfasha, ndakwinginze mfasha, nakoze amakosa, ndakwinginze mfasha." Aramwihorera, umuriro uramuzenguruka. Umugabo acaho: "Ndakwinginze mfasha, nakoze amakosa." Hahandi wibona uri gushya, ukabona ko nta mikino ihari, ukabona ko abarezi banakwiyicira, wari uzi ngo uzajya ubahohotera, bo nta burenganzira bagira. Umugabo yaraje aramuzimya, yaraje aramuzimya. Ni ukubanza akakwereka ko byose bishoboka, no gupfa wapfa. Umwana yahamutse, ahandi uba wahamutse uvuga ati: "Nari mpfuye." Gutya MINEDUC iri gukora we, bashinze ishami ERPB. 나한테 왜 이렇게까지 하는 거야? Kubera iki ibintu utumye bigera kure, bigeze aha wewe hose? 대석이한테 왜 그렇게까지 했... Kubera iki umunyeshuri bita Dayisoku wamuhatirije, wamukubise kugeza hariya, mukurayo? 대석이도 죽는 게 무서웠어. Uko ufite ubwoba bwo gupfa, na Dayisoku yari afite ubwoba bwo gupfa kimwe nawe. 근데 그런 선택을 했어. Ariko yaremeye ahitamo. 쓰레기 때문에. Ahitamo gupfa kubera ikigoryi nkawe. Reka bakwereka uko byagenze. Barakwereka Dayisoku ajya kwiyahura, yaje hano. 친구들이 괴롭히는 게 정 힘들면 Nimba kunyuzurwa bikugoye, 뭐요? wakwimutse. 우리 애가 전학을 왜 가요? Umwana we wamwimuye ukamujyana mu kindi kigo. 가야지 왜 맞은 놈이 가? Nyagasani, ndagira ngo urebe filime ukuntu byagenze. Burya wa mwana bita Dayesuku, igihe cyarageze azana umubyeyi we, azana papa we, baza mu kigo kwa diregiteri, bararega ati: "Hari abanyeshuri banyuzura umwana wanjye." Diregiteri w'ikigo aravuga ngo: "Nimba umwana we bamunyuzura cyane, mwimura umujyane mu kindi kigo." Papa akavuga ati: "Abanyuzura nibo bakavuye mu kigo, umwana wanjye agahabwa uburenganzira." Ariko siko byagenze. 수하시면 어떡합니까? 아니 거래처 Ni gute order mwari mwatanze mwayihagarika? Papa baramunyuzuye, papa baramunyuzuye, batangira no kwinjira muri bizinesi z'ubucuruzi bwe yakoraga, baramuhombya. Papa wa Dayisuku: "Papa wanjye mumubabarire." Uyu mwana yaje gusabira papa w'imbabazi. Umwana baramunyuzuye, bagera n'aho batangira guhombya bizinesi za papa we. Umwana none akageza gusaba imbabazi ngo: "Papa wanjye mumubabarire, basi bizinesi ze zikomeze." 아빠 아니면 씨발 아무것도 못하는데. Si ujya unyita ngo ni ikigoryi kidafite icyo kimaze, nafite papa wanjye. Nkora iki, nkora iki kugira ngo papa wanjye mumubabarire? Reka bakwereke uko byagenze. Icyo wakora, keretse upfuye, ubwo papa wawe twamubabarira, ubucuruzi bwe bugakomeza bugakorwa. Aba ni abana bava mu miryango ikomeye, ku buryo bakunyuzuraga wababangamira bakanyuzura na papa wawe, nawe bakamukenesha burundu. Uyu mwana baramubwiye ati: "Nimba ushaka ko tukubabarira, genda upfe." Umwana nibwo yagiye kwiyahura kugira ngo papa we basi bamubabarire. Uyu yabitekerejeho ati: "Ubwoba urugize uzi ngo ugiye gushya." 행동을 고스란히 돌려받음으로써 Abanyeshuri tugomba gutuma bamenya ingano y'ibikorwa byabo, 무슨 짓을 했는지 똑똑 ibyo bakorera abandi natwe tukabibakorera kugira ngo bisobanukirwe neza, 지게 하는 것. babashe kubazwa inshingano z'ibikorwa byabo. 그거는 Ubu nibwo burezi bwa nyabwo. 진짜 교육이다. Ubu nibwo butabera ikigo ERPB turi gushaka ko bugera mu bigo byose, aho umunyeshuri wigize nabi nawe akorerwa nk'ibyo akorera abandi. Kugeza none atangiye kuvuga ati: "Buri muntu uza agakubita abandi, agakura abantu amenyo, iyo muyamukuye nibwo abyumva." 한다고 해도 Ibyo ukora byose uzakosora ibi wakoze. 볼 수가 없어. Uwapfuye ntabwo azigera agaruka muri ubu buzima. 내가 그 짐이라도 평생 지고 살아야겠지. Byibura ikintu cyoroshye wakora ni uko uzabana n'icyo cyaha ubuziraherezo cy'uko watumye hari umunyeshuri upfa. Nawe habuze gato ari kumva yari ameze nk'ugiye gupfa. 거기서 살아봐. Reba amafuti wakoze niyo ugiye kuzaba mu buziraherezo, uzabaho wicuza ko wishe umuntu. Yumvisha uko bibabaza kuba umuntu yenda gupfa, kuko wabuze gato nawe ngo bamutwike. Ubwoba afite n'igihunga agize, nibwo atangiye kumva agaciro k'ubuzima bw'undi mwana. 다른 Polisi yongeye gufungura ikirego cya Dayisuku, bahita banafunga abanyeshuri bose batumye yicwa. Barabwiye ngo nkwizere, barabafunze bose. 더럽게 모든 책임을 지셨다. Ndetse na diregiteri w'ikigo nawe ubwe, kubera kwihanganira amafuti nkayo no guhishira abana b'abakire b'abakomeye, nawe yarafunzwe. 는 누구 누구나 볼 수 있게 류준영의 학폭 사실이 박 Ndetse abanyeshuri bose nk'abo ngabo baba bafatiwe mu byaha byo kuryuzura abandi bafunzwe na leta, bahita bashyirwa kuri website ya ERPB kugira ngo bamenyekane mu gihugu ko ari abana babi nyine, bagahita bajya no kubafunga aho bafungira abana bataruzuza imyaka, nayo iba ari gereza. Ikiba gitandukanye nuko aba ari abana gusa. 피해자의 용서가 있지 않는 한 Ndetse umunyeshuri wakoze amakosa nk'ayo ni icyasha kimujyaho kitazigera kivaho, ku buryo isi yose ibibizi ko wishe umuntu. 대항고에 대한 지도는 그렇게 끝이 Niko ERPB, ikigo bita Ndayihundi, twongeye kugishyira ku murongo. Abanyeshuri bakomye amashyi, ikigo gisubiye ku murongo. 그날 이후 학교에서 Guhera uwo munsi ikigo cyacu cyasubiye ku murongo. Uwo mu inspector nawe ahita yisubirira mu kandi kazi. Guhera icyo gihe ntitwongeye kumubona. Inspector yafashe urugendo arigendera. Ikigo cya mbere yari amaze kugishyira ku murongo. Urebe filime barakwereka hakurino, urebe. Barakwereka minisitiri w'uburezi yaje hano. Minisitiri w'uburezi hari aho yaje ahantu mu gashyamba. Golden sunlight. I'm going with you, and I will get to the other side. Sinking in and all this feels right. Catching a breeze, love, moving through me like a wildfire. Yeah, yaje hano hari uwo yaje kureba wapfuye. Ni muzehe minisitiri w'uburezi, rero yaje kureba wapfuye nushyinguye hano. Yeah. Yeah. Kumbe n'uyu yaraje, inspector yaje hano wa ERPB. Hari uwo baje kureba wapfuye, ni umwana w'umukobwa cyangwa se umugore wapfuye. Dore aho bamushyinguye. Bano nibo baje kureba, nimba ari inde ntabwo tumuzi. Icyo tuzi cyo turabona ari umuntu wapfuye baje kureba, minisitiri w'uburezi ndetse na inspector. Yeah. Aba nibo bashinze ikigo. Uyu mugabo yatangiye kurira, inspector yatangiye kurira. Nakubwiye ngo wabonye uduseri twinshi, iyi ni imwe muri seri ziri gukundwa cyane ku isi, ziri kurebwa cyane, kandi ubwo ibigomba guhita igera ku gasobanuyefilms.com. Ndaje turebe indi episode. Ubumenyi ni wo murage w'agaciro ku mubyeyi ukunda umwana we. Niyo mpamvu Saint Emmanuel Runda yahagereye igihe. Iki ni cyo kigo cyiza umubyeyi wese yakwifuza kujyanamo umwana we, bakamuha uburezi bufite ireme akiri muto, hamwe n'abarezi babizobereyemo kandi babigize umwuga. Dufite amashuri y'incuke, maternelle ndetse n'abanza, primaire. Tukaba duherereye i Runda mu karere ka Kamonyi ku Ruyenzi gato neza uzamukiye ku isoko rya Bishenyi aho bita ku Muganza. Akarusho kandi ni uko abanyeshuri bacu batsinda 100%, ku buryo abana barangije mu mwaka wa gatandatu bahabwa amabaruwa abajyana mu bigo byiza baba barihitiyemo. Ku bindi bisobanuro wahamagara 0788711696. Saint Emmanuel School, better learning for better future. Umurage wa mbere ushobora guha abana bawe ni ukubajyana mu kigo cyiza gishobora kubaha ubumenyingiro bukenewe ku isoko ry'umurimo. Abamenye ibanga bahisemo kubajyana muri Muhanga Technical Center, MTC, aho babafitiye amashami atandukanye nka building construction, automobile technology, food and beverage operations, accounting, software development, multimedia production na network and internet technology. Kuva mu mwaka wa kane kugeza mu wa gatandatu, aribyo level 3 kugeza level 5. Tunabafite inyigisho zitangwa mu gihe cy'umwaka umwe mu mashami y'ubwubatsi, ubukanishi bw'imodoka, guteka no kwakira abantu, gutunganya imisatsi n'inzara. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara kuri 0784990502 cyangwa 0726120427. Ngwino wige muri MTC, uzahakura ubumenyi buzagufasha guha icyerekezo kizima ejo heza hawe. Ndagusuhuje. Twageze mu murenge wa Jabana, ni umurenge umwe mu karere ka Gasabo, ni umwe mu mirenge 15 ugize akarere ka Gasabo. 886305924 ukiyandikisha wabihabwa ukajya wishyura make make. Dufatanye twubake isi yumva kandi yubahiriza imihango. Yake episode ni 2. Bimeze bite? Amavideo yakomeje gukwirakwira. Hano hari abari kugenda bagaragaza amavideo, abana banyuzuraga abandi, uko ikigo cyabahagurukiye ishami rya Mineduc riri kugenda ribirwanya ryitwa ERPB. Urebe ERPB bayihagarike, nuguhohotera abanyeshuri uyihagarike. Bari kwigaragambya ngo kiriya kigo cyashinzwe bagihagarike guhohotera abanyeshuri. 빠르네요. 차라리 Abantu ko bari kwigaragambya vuba kurusha uko nabikekaga. 잡다고 Tugere vuba bigishoboka. 했던 거잖아. N'ubundi bintu twari tuzi ko bizaba abantu bazatwamagana. 그래도 영상 같은 Buriya nimba hashyizweho ikigo cyemerera abashinzwe umutekano cyangwa se abishinzwe gukubita abanyeshuri, nta kuntu abantu batacyamagana. 지키지 마. Kuko muri iyi minsi baravuga ngo umwana ajya akora icyo ashaka n'umukubita ngo umuhohoteye. 아니 언제는 뭐 총이고 미사일이고 다 막아주신다고. Ubutaha ntugafatwe kuri videwo ariko. Ne, yabuze. Wambwiye ngo ibizaza byose ibitero uzabyitambika se? 그 영상 내 Yego ariko apana videwo. 해야 돼. 뭐 아무것도 안 하겠습니다. 야, Njye nta kindi nzongera gukora. 너 일부러 그러는 거지. Ariko wamuginga ibintu uri kumbwira ubishaka, uri kunginisha. 이놈을 그때 차로 내 손도 죽. 아이 사춘기도 아니고 Nakabaye naragonze imodoka yawe cyagiye ibari ryari. 여기 산줄 알아니. Uraza gusobanukirwa. Abari hasi bari kwigaragambya ngo ERPB ihohotera uburenganzira bw'abanyeshuri. 뭐요? 맞으는 건 맞아야지. Hanze hari abanyamakuru, reka njye kubareba. 장관님 교권 보호국이 뭐 하는 거예요? Minisitiri w'uburezi, ERPB ubundi ikora iki? 발의하셨던데 지원고 사건 때문입니까? Ese impamvu mwashinze kiriya kigo ni ukubera iki? 강할 수 있다는 게 핵심인가요? 그럼 기존 체벌금지법은 어떻게 되는 건가요? 폐지하시는 건가요? Ese abavuga ngo bagihagarike murabivugaho iki? 시하던 8분 Urebe 돌아갔다는 평가가 있습니다. uburenganzira bw'abanyeshuri ntabwo mubwitayeho. 장관님. Gira icyo tubwira minisitiri w'uburezi, uburenganzira bwa muntu turabohota. 하겠습니까? Uvuze uburenganzira bwa muntu. 대한민국 교육은 실패했습니다. Uburezi bwa Koreya y'Amajyepfo bwarangiritse. Ndagira ngo wumve amagambo neza witonze hano. 이들은 학교보다 학원을 더 의지하고 학교 선생님보다 학원 선생님을 더 담임처럼 생각하고 있죠. Abanyeshuri basigaye bishingikiriza ku burenganzira bwabo kurusha uko bishingikiriza ku masomo yabo no ku barimu babo. 저 수행평가니 봉사활동이 대학을 Ishuri abanyeshuri basigaye bajyayo igihe bashakira, 그런 곳이 되어버렸다 이 말입니다. bakabikora nk'umugenzo batabikunze cyangwa se batanabishaka. 신성하다고 말하던 학교에서 이제 도박, 마약, Abanyeshuri basigaye barakoreshwa n'ibiyobyabwenge, urusimbi, urugomo, 폭력 조직까지 생겨 ihohoterwa. 아이들은 더 이상 Abanyeshuri kubera uburenganzira bwinshi bahawe ntabwo bacyubaha abarimu babo. 선생님들은 아이들은 무슨 Kugeza igihe abarimu batinya abanyeshuri babo, kandi mbere abanyeshuri bo batinyaga abarimu. Twe twakuze dutinya abarimu, uvuga ati mwarimu agufashe yavunira mu ivi ati, ariko tugeze mu gihe aho abarimu basigaye bajya ku ishuri bafite ubwoba bw'abanyeshuri. 무너진 상황에서 정상적인 수업이 될 리가 Gute umunyeshuri yasuzugura umwarimu, umwarimu akabasha kumwigisha neza? 물론 학교 수업 없이도 학원 Icyo ntabwo aricyo kibazo. 있는 아이들이야 상관이 없겠지만은 오직 학교 수업만 바라봐야 하는 아이들도 있습니다. 그런 아이들이 아무 걱정 없이 배울 수 있는 Nituramuka tutubatse sisiteme y'imyigishirize mizima 게 우리가 만든 교육 아니 aho abana baziga nta guhangayikishwa na bagenzi babo babahemukira, 체벌 ntacyo byaba bimaze. Niyo mpamvu tuzakoresha ibihano byose bishoboka 아이들의 학습 kugira ngo dushyire abana ku murongo, 될 겁니다. ndetse turinde uburenganzira bw'umwana bwo kwiga. Ataho kurinda uburenganzira bw'umwana tumubwira ngo afite uburenganzira, ati ahubwo turwane no kugira ngo turwanirire uburenganzira bwo kwiga bw'umwana. Umwana umuha uburenganzira bwe akanga kwiga, ati ariko noneho twebwe icyo turi gukora ni ukurwana kugira ngo umwana agumane uburenganzira bwe bwo kwiga, ntawe uhohotera undi. 학습권을 방해하는 놈들 Mwabyana mwe mwanga kwiga, iyi ni gasopo mbahaye. 신성한 의무교육 방해하지 마. Nimukomeze kubangamira sisiteme y'uburezi, 가만히 있지 않을 테니까. ERPB irabazi ibashyire ku murongo. Turashize. 예. Bebe. 최강석 장관한테 감사장이라도 줘야겠습니다. Umva Minisita Choi, tumuhe igikombe pe. 우리 대표님 최대 라이벌 유광필이 날아갔으니 Ibi byose niwe tubikesha, ibintu ari kubishyira ku murongo. 모국 설립 법안이 통과된 게 Itegeko ryo gushinga ERPB ryemejwe imyaka 2 ishize. 한 검찰 특활비 예산 증액을 동의해주는 조건으로 저쪽에서 협조카드로 제시한 게 바로 Ishyaka bino bintu ryarabyemeye, ribyemera kubishyiramo n'amafaranga. 조건국이 우리 당의 합작품이 ERPB riga n'ubundi ni igice cy'ishyaka ryacu. 사람 인지도도 없는 데다가 Shoye ariko ntagazwi cyane. 이슈되고 말 거예요. Biriya bintu n'ubundi mu minsi mike bizaba byarangiye. 애들을 때려서 가르치겠다는데? Biriya bintu byo gukubita abanyeshuri ntabwo bizamara kabiri. 날아가는 비행기를 붙잡아두는 나라가 대한민국이에요. 교육 문제만큼은 국민들도 여야 좌우 위아래가 없다는 말입니다. 그런 교육을 책임지는 게 교육부 장관이에요. Uburezi n'ubundi minisitiri w'uburezi niwe buri mu biganza byose, azabishyira ku murongo. 국민이 덮어야 후환이 없을 겁니다. Gusa nibigenda n'abantu batangiye kubyamagana ni ukumuhagarika. Urebe mbega bameze nk'aho bari kubitega iminsi n'abayobozi bo hejuru babyemeye. Barakwereka kuri wari ufite agakweto k'umweru kameze neza, agakweto k'umweru kameze neza. Iwan iya force yanjye ndayanduje. Ubundi inkweto nk'izi z'ubwenge nta handi wazisanga. I Nyamirambo hari shop nziza cyane, Number One Peter Style. Hey, udukweto nk'utu tw'ubwenge, utwenda twiza. Hari uwasha yitwa ngo ni Gun, ikigo cya segonderi ko cyuzuye umwanda. Iri shuri ngo ni irya gatatu muri kino gihugu, rya mbere rifite amagangsta, rifite amabandi, ishuri abarimu banga kuza kwigisha niyo baba bishyura. Iryo shuri dutangiriyeho, ishuri ryuzuye umwanda. Hari umwana waje kuryigaho baramugonga. Ishuri abarimu ngo batinya no kuza kwigishaho, ryuzuye umwanda, ngo ni irya gatatu mu gihugu ryuzuye amabandi. Buri kigo cya segonderi ariko abana bigize amabandi, abana ni uko baza kwiga. Mu kigo wagira ngo ni mu igaraje. Bidatinze inkweto yaje yambaye nziza bahise bazimukura, ka Air Force ke yangaga kwanduza bahise bakamukuramo. Kugira ngo uri kumva kino kigo ukuntu ari icy'amabandi. Rebe washe aza hano baramureba. Rebe wewe. 야! We. 봤지? Wari uri kunkanurira? 아, 아니 아니. Oya, ntabwo murebye, wari uri kundeba. 왜 시비 털게? 아니 나 Dufitanye ikibazo? 아니 아닌데. Njye ntabwo ndi umunyeshuri uhangana n'abandi. We, wambaye iniforume nshyashya, uri mushya hano? Yego. 이 학교 졸라 험한데 그거 알고 왔냐? Urabizi ko kino kigo kigoye kukigamo se? Yego, nakoze ubushakashatsi. Ukeneye umurinzi se? 네가 그럴 만한 앤지 Sinzi niba uri umuntu warinda umuntu. 잘 모르겠어 가지고. Ariko muri kano kanya mbonye umuntu undinda ntacyo bintwaye. 보여줘야겠네. We, fata amafaranga ndindira umutekano. Iki ni ikigo uza kwigamo, umunyeshuri akubwira ati mpa amafaranga njye nkurindira umutekano. 너 아주 준비가 철저하게 했다구나. Ariko sha waje witeguye ibibera hano. Gusa agacumi, agacumi konyine. 영수증 처리가 될. Sinyira rero ko nguhaye amafaranga yo kundinda. We. 미안 미안. Aza hano afata ibikweto arabimuhereza. 신어. Shaka ikindi gikweto gisa nkacyo wambariye, yambaye ibirenge. Nguhaye amafaranga. Dore ishuri ariko, dore abanyeshuri biga segonderi, dore bya bintu banywa by'uburozi babyita ngo ni ibivepu, sinzi njya mbibona n'abandi. 봉근대. Ndi umunyeshuri mushya nitwa Bongo. Dore ishuri ariko, buriya ngo ni ishuri. 저 빈자리 와서 앉아. Reba intebe iri ubusa wicare. 하지 말고 잘. Ajya kwicara. Dore ishuri rya segonderi, ntawambara iniforume, bigize amabandi, ibitatuwaje. 그럼 옆에 사람하고 같이 봐. 부러운데요. 미투요. We, nimba nta bitabo twazanye nawe ntukazane ibitabo ku ishuri. Dore mwarimu. 내가 읽어줄 테니까 없이 하자. Ok, nimba nta bitabo mwazanye reka mbasomere nkoresheje ibyanjye. Oya, fata ibyo bitabo byawe ugende ubifotoze utuzanire amakopi twese. Ibaza ariko mwarimu ni ukwanga agiye kubasomera igitabo akamubwira ngo wita usomere igitabo, genda ufotore icyo gitabo cyawe, nta note dufata, urangiza utuzanire kopi zacu z'icyo gitabo. 더 오래 걸려. Kujya gufotoza igitabo byatinda we. 딴 선생은 다 하던데. Abandi barimu bose bafotoza ibitabo bakabiduha byabo. 야. Ntabwo badusomera. 그래. 자, 복사해볼게. Reka ajye gufotoza ibitabo byanyu, kandi ubwo ni ku mafaranga ye, kandi nta nubwo ibyo byemewe. Mwarimu bamwirukana mu ishuri agasohoka n'abana bigize mu bandi biga segonderi. 얘들아, 파밍해. Yeah. 빨리 빨리 빨리. 야, 꽉끼. Urebe 이 새끼 뭐야? hakurya iriya. Yeah. Rebe. 얘들아 오늘 점심 피카츄구이다. Ewana, uyu munsi tubatake ngo bagiye kurya bagenzi babo. Rebe, harya si wigisha gushushanya mwarimu? 달라니까. Shushanya ino tatouage. 중이잖아. Umva, ndi kwigisha muri kano kanya, turi irindi shuri, nta muntu ukwitaye ibyo wakwigisha byose. Vayo ushushanyeho tatouage. Abanyeshuri biga segonderi barakurura mwarimu shushanya, zabameneraho ibirahuri. Ni irindi shuri bahanganye, ni irindi shuri bahanganye. 니들 뭐야 지금? Uyu murakora iki hano? 오늘 합동수업 좀 할. Uyu munsi tugiye kwigira hamwe. 똥차 새끼들 진짜. Biriya bigoryi biratwinjiranye, ni amashuri abiri ahanganye. 합동수업 제일. Ishuri ryigisha ibintu by'ubukanishi. 새끼야. 야 찍새야. Jisa, yego. 잘 찍어라. Fata telefone ukamere ndwana na bariya baginga mwana. Dore amashuri abiri barasubiramo. Iki ni ikigo cya segonderi, ariko wagira ngo ni ahantu amabanda atuye, birirwa basubiranamo. Dore intambara. Iki ni ikigo cya segonderi, ikigo cy'amabandi gusa, intambara nizo zirirwamo. Bigisha mekanike. Hano hari uri gukamera, hari uri gukamera. Wakigurya kamera neza ahantu hose ndi kurwana. Yewe! Babi, abana batari ko bigize amabandi ni indwanyi zo z'abanyeshuri biga, abana bigize nabi. Abanyeshuri ubundi ubahaye uburenganzira bwabo, bano bana bafite amaraso ashyushye, ibintu bakora. Niyo mpamvu ivuze ngo abanyeshuri ntibagakubitwe, abana ntibagakubitwe, ukwiye kubarira nabi. Rebe. 뒤에 나와. Mwana, ugende wa mukinga we. Bari kumwirukana. Rebe, nawe arakubitwa. Aho ndishinga ajya murinda, wansezeranyije kundinda. Ah, nari nakwitiranije. Rebe. 참학생 맞지? Rebe. 같은 반 이형주야. 아니 근데 쟤네 다 왜 저러는 거야? Rebe. 스카우트 해야 되거든. 어? 제가 우리 자동차 과장 박성환. Wamubonye uriya? Uriya niwe ndwanyi ya mbere, yiga ibijyanye no gukora amamodoka, ubukanishi. Uriya we yiga muri département yo gukora amashanyarazi. Sasa biga ubukanishi n'abiga ibijyanye n'amashanyarazi bahora bahanganye. 잘해야 눈에 들고. Ugomba kuba uri indwanyi irenze muri iki kigo kugira ngo bakurecruite, bagutware ube muri gang ya bamwe muri bo. None se nidukurecruita? Bafite umuyobozi wabo. 년 통합장. Amwita Janga Goni. 학교 나오고 싶을 때 나오고 나오기 싫으면 안 나오고. Uyaza ku ishuri igihe ashakiye. 그리고 돈 뺏고. Agakubita abanyeshuri, akabambura amafaranga. 싸우대고 아주 그냥 골치가 아픕니다. Atesheje umutwe, bari kubigaho. 하면 안 되지만 그냥 쭉 학교 안 나왔으면 좋겠어요. Ntabwo bino nakabaye mbivuga, ariko hano hari abanyeshuri badakwiye kuza kwiga hano. 졸업도 전에 벌써 스카웃돼서 그쪽 생활하고 있어요. Bano bana bamaze kurecruitwa n'udutsiko tw'amabandi yo hanze y'abagabo bakuru na mbere yuko barangiza kwiga. 비싼 오토바이에 명 Bano bana bafite amamoto ahenze, 문신에 amayoga ahenze. 애들 말로는 달에 수천씩 번다는 소문이 자자하던데. Bano banyeshuri bumva ko nabo nibarangiza bazajya mu dutsiko tw'amabandi, aho bazajya bakorera amafaranga amamiliyoni menshi cyane. 쌈박질만 그냥 죽어라 하는 거죠. Icyo bakora ni ukurwana gusa, bakerekana. Bafite umuyobozi wabo ukuriye itsinda ngo ry'amabandi riba hanze. Urabe, dore intambara, barakubitana. Rebe, bano bana bose ngo biga bavuga ngo niturangiza kwiga. We, ntabwo uri kugakamera kano kantu? 권혁이 뒤에 왔는데? We, Goni aratwandikiye. Reba, Goni ngarabandikiye. We, ngwino ukore interview. Agiye gukora interview n'ibandi rikuru bita ngo ni Goni. We, Goni arambwiye ngo twandike n'ibandi rikuru. Iramwandikiye ati: "Ngwino muri interview, nabonye ufite uburyo uri ibandi." Hariyo uri ry'umunyeshuri, amabandi makuru y'abagabo arakurecruita hanze. 또 교권국에 연락드린 Niyo 거. mpamvu mwahamagaye ERPB ngo muze kudufasha hano. 교권국 감독관님들은 언제 오시죠? Abandi ba inspector baragira ryari? 그래요. 아니. 저 혼자입니다. Oya, ninjye uza gusa. 흉악한 애들을 혼. Bano bana ni abagome cyane, ntabwo wabashobora uri wenyine. 체육 선생님도 애들 싸움 말리다 두 Umwarimu wigishaga ibya siporo wari ufite umukandara mu kurwana, bamuvunnye igufwa ry'ijosi. 아니라 범죄와의 전쟁을 하셔야 해요. Bano bana kurwana, guhangana nabo uba utangije intambara. 아니란 마인드로 상대했다간 큰일 난다니까요. Bano bana ntubasuzugure, ni abahatari, ni amabanda akomeye. 선생님. Bano bana bazana intambara ya nyayo, nimba ari intambara bashaka. 사람 진짜 죽어요. Bisobanuye ko mu ntambara abantu bapfa. Mu ntambara abantu barapfa. Yikanze. 걱정하지 마세요. Ntugire ikibazo. 애들 다들 사이좋게 수업 잘 받게 될 Aba bana ndaza kubigisha kandi baraza kubana neza, nta n'umwe uri bupfe. Tu. Ibyana byirirwa bikubita abandi, binyuzura abandi. Kinga we, none abagiye kurwana barakubita. 지랄한다 이 병신 새끼. Ibigoryi bidafite icyo bimaze, tukujyane mu ntambara wiruka. 아니야. Ukibasha kwiga hano? 자동차 공부해서 취업하려고. Nifuza kwiga ibijyanye no gukora mu modoka nkabona akazi. Nanjye ndifuza akazi. 업이고 주먹질이 성적이야. Iyo muza kurwana neza twari gutsinda, akaba ari igihe ubona akazi ko kujya gukorana n'amabandi yo hanze. Abana biga ariko bashaka kwigaragaza nk'indwanyi kugira ngo babone akazi ko gukorana n'amabandi yo hanze. Baby. Yeah. 일로 와. 야, Ngwino hano. 나 줬어. We. 나와 씨. Vayo hano. 이길 수 있지? 파이트. Ugiye kumukubita. Ni abanyeshuri babiri b'ama 여기서 지금 mutuzanga. 전트럭 측정기. Yeah. 저 혹시 전투력 측정기가 뭔지 물어봐도 될까? Gira icyo mbaza. 궁금해요? 그럼 줘보든가. Arako yamuhaye hano. 둘 다 쳐맞을래? Urebe, turi, intambara iratangira. Nkubita. 남들 당하는 거야. 그냥 때려. 어떻게 그래? 괜찮아. 안 그러면 둘 다 맞아. 때려. Nkubita, nutankubita twese baradukubita. Pfa kunkubita. Mbega bari kongorerana bakubitana. 괜찮아? Yeah. 그래도 잘 들어. 이번에도 권혁이 형 눈도장 못 찍으면 우리 완전 나가리야. 측정기. Ni babiri. 진짜 씨발 똑바로 들어. Akubita agatuza arakamena. Bagomba kugira umukubita undi. 빠라바밤 빠밤. Uyu yararirimba. 점입니다. 축하합니다. MMA 선수신가? Abantu urakubita warwana no muri ya mikino y'irwangiza babigize umwuga, gukubita ukanasingiza abagukubise. Ikikwereka ko bano bana ni ukugukubita bakanakubwira tujye tugukubita udusingize. 1등이세요. Ewana, félicitations, ukubise igipfunsi cyiza kandi niwe bagikubise. Abanyeshuri baratashye, umwana agatuza bakamennye. 저 Iyo uri inzanga abandi bana baraguhohotera bakagukubita. Bose ni bato gusa, bamwe bigize amabandi ku buryo n'abandi batiga. 그 가방. Imana izana igikapu cyawe kigutwaza. 아이, 너도 나 도왔잖아. Nawe kare wamfashije. 와. 혹시 저 Utuye hehe? 어디야? Utuye he? Abanyeshuri babiri bo ubona ko bagifite umuco, ariko nabo ntibabasha kwiga neza mu gihe biga mu kigo kimeze kuriya. 내일 봐. Tuzabona n'ejo. 라면 먹고 갈래? Wakwinjiza tugasangira amakaroni? 아니 그런 뜻 아니고 진짜 라면. Amakaroni ya nyayo waza tugasangira? 어. Abanyeshuri babiri. 들어와. Sawa, nta kibazo. Uyu yahawe karibu na mugenzi we, umwana bahuriye ku ishuri. Looking to the other side. Sinking in, I know this feels right. Catching the breeze, love moving through me like like a wildfire. Yinjiye anabona uyu mwana akunda kwiga ibintu by'ubukanishi koko, baba bafite ibikoresho hano, amafoto. 고마워. Urakoze. 넌 우리 학교 왜 왔어? Ni iki cyatumye uza kwiga ku ishuri ryacu? 가려고. Kugira ngo nzajye muri kaminuza. 고 전형. Nige muri kaminuza nziza. 다른 학교 가. 아직 전학 온 지 얼마 안 됐으니까 기회 있을 거야. 지금이라도 부모님께 말씀드려서 다른 학교 Uzabwira ababyeyi bawe bakohereze mu ishuri rizima, ariko ntabwo ari ishuri wiga. Uyu ni mushyashya muri iki kigo. 너는? Naho se we, kuki uryigamo? 가 유일한 희망이라고 생각했는데 Ririya shuri igihe ryari byo byiringiro mfite gusa. 지금은 좀 늦은 것 같아. 검정고시 Ndakeka ko rizahinduka, ariko narakererewe mu gihe sinabasha guhindura ikigo. 많이 들 거야. Ndetse guhindura ishuri byansaba amafaranga menshi kandi mu rugo ntayo dufite. Umwana baje kurya udutunga ngegera, harya siko turi abatwita. 먹어봐. Gerageza naka. 다니시는데 거기가 김치 맛. Mama wanjye akora muri resitora, ibintu bya kimuca arabizi cyane. Mwana baza gusangira. 엄마다. Ubu ni mama utashye. 언제 왔니? Yungucu. 안녕하세요. Muraho, muraho. 우리 형주가 Mama yaratashye. 왔네? Ndabona wazanye inshuti yawe mu rugo. 근데 고작 라면이야? 기다려. Muri kurya ubukaroni bw'amafuti. Reka mbategure ibiryo nyabiryo. Buriya bukaroni rega ntabwo biba ari ibiryo nyabiryo. 엄마 냄새 많이 나지? Ndi guhumura nabi. 얼른 씻고 나올게. Reka mbanze njye koga. Kitaryo? Utegereze gato mbatekere ibiryo bya nyabyo. Ni mama akaba avuye mu kazi. Umwana aremera akiga mu kigo, umwana aza hano afata ibintu by'ibipapuro ashyire mu nkweto za mama we zitazasaza vuba. Yeah. Ubukene buravuza ubuhuha, rurakinga babi. 이렇게 하면 그 신문이 물기를 빨아들여서 Iyo ushyizemo ibinyamakuru gutya mu nkweto, 아침부터 젖은 신발 신는 찝찝하죠. ubukonje, amazi yari ari mu nkweto, byose ibinyamakuru birabimira cyangwa se biriya bipapuro bashyize. Yeah. Rebe ubwo yaje hano ku ishuri, abona abanyeshuri barabakubita, birirwa babakubita, abana bakaba igihumure, bari bafite n'ubwoba bwo kwinjira mu kigo. 맨날 얻어 터지는데 왜 길을 쓰고 학교에 오는 거야? Kuki bagukubita hano ku ishuri ukongera ukagaruka kwiga? 야 정답. 누구세요? Urinde mukaba yamaze kuhagera. 아니 교권국 감독과 아니야? Genda inspector wa ERPB. 조사를 좀 했지. Nagukozeho iperereza. 김형주에 대해서 내가 좀 Hari 울고 amakuru nakumenyeho. Izina ryanjye urizi gute ko nitwa Kim? 조사를 했다고. Kandi wubwiye ko nakoze iperereza kuri wewe. 수업 시작하겠다. 얼른 들어가. Ishuri rigiye gutangira, genda. 걱정하지 마. 이제 내가 앞으로 아주 지겹도록 수업 받게 해줄게. Ntugire ikibazo, ukunda kwiga. Guhera uyu munsi ugiye kujya wiga neza kugeza ari wewe ubyikuyemo, nta muntu uzongera kubangamira imyigire yawe. 유용씨 삥 뜯기는데 무슨 영수증 이거 씨발 완전 미친 새끼네. Rebe. 편하지? 계속 누워있어라. Uyu bamukubise ari hano. 뻐꾸기 둥지 위로 날아간 새. 응? Kuki watinze? 둥지 위로 날아간 새. Hari uwagurutse agera mu cyari cy'inyoni. 두 번 해주기로 했잖아요. Kiri kumubwira ibintu atumva. Iyo niyo kode nari gukoresha uyu munsi, kode y'ibikiza. Uyu musore yambaye kamera. Uyu musore kuva yava mu yaza mu kigo yari yambaye kamera ku marinete. 톡으로 보내드렸잖아요. Kare nakoherereje video igaragaza ibyo bakorera muri iki kigo ku bahohotera abana. Oh! 봉근대 사무관. Ni wewe unyungirije Bongwe. 야 역시 잘 Siko baguhaye akazi ko gakwiriye, kumbe bamushakiye umukozi umwungiriza bazajya bajyana kuri misiyo, ari umwungirije witwa Bongo yagombaga gusanga muri iki kigo. Barabanje bamwigaho, bareba nimba koko akwiye kujya kwiga. Yarabanje arareba nimba uriya muntu akwiye kujya mu kigo, bareba yambaye iniforume y'abanyeshuri ko kumbe uyu nawe ntabwo ari umunyeshuri wa musore twabonye. 야 Ni maneko wa ERPB bari bohereje muri iki kigo kuza kuneka. 이걸 왜? Rebe, uyu ni maneko bohereje muri iki kigo. Wa munyeshuri twatangiranye aje, umunyeshuri mwaba inyendaro, uyu ni maneko yaje gutuka bano barara, ntabwo bamwumvisha zano. Mwamba abandi mwe mwanjegera mwe mwese muri binyendaro, atuka abanyeshuri. Uyu ni maneko bohereje muri iki kigo, arabatuka tukama abandi ufite imisatsi nk'iy'ibigoryi none muri no kurya, arabatuka. 저 새끼 먼저 잡는 사람. 100,000 ndabishyiraho ku muntu umfatira kiriya kigoryi akakinzanira mbere. Abarara bose bahita bahaguruka, aba ni abanyeshuri bose baramukurikira, ni abanyeshuri bato. Bakomeza kugenda batuka. Uyu ni maneko woherejwe muri iki kigo kuneka. Iyo RPB isigaye yohereza ba maneko mu bigo kugira ngo baneke, barebe n'ibikibera mu kigo mbere yuko bohereza inspector. Urebe yirukanse agana aho abanyeshuri bakinira. Aho abanyeshuri bakinira hamaze gushyirwamo intebe kare mu kibuga cya basket. Yihisha abanyeshuri bari hano. Hari uwahise akinga imiryango, ashyiraho ingufuri. 누군데? Urindi? 나 Jyewe 교권보호국 감 ndi inspector wa ERPB. 5호구 5호구. Cya kigo cya Mineduc se, rya shami ngo rishinzwe kudushyira ku murongo. 구운고 희망 있네. Iki kigo cyanyu cya Gunhayi 합격. gifitiye icyizere ko twagisubiza ku murongo. 어깨 으쓱하면 안 되는데 여기 아주 빠꼼데. Hano hantu ni habi cyane. 어른이건 선생이건 안 참는다고. 아이 좋아. Abakuru, abarimu ntabwo tukibaha agaciro kanyu. 찾고 있어. 장난 까는 줄 아시네? We ntabwo tububaha. 야 시작하는 imikino. 되지만 니들 다칠까봐 그러는 거야. Mfite ubwoba ko nintangira gufata ibintu sérieux muri bubabare. Mwese mwicare mwigishe. 너 뭐? Twicazamo abandi mani, uratwicaza. Ngiye kumukubita oya, akaba ari njye umukubita. We ntabwo uzi kurwana nkanjye. 뭐 씨발 잘리기밖에 더 하겠어? 어차피 빠꾸 없는 거야 인생은. 그냥 권혁이 형한테 올인하지. Igihe ugiye kumwataka mbere. 야 누가 니들 마음대로 학교 때려치게 해준다 그랬냐? 이건 내 맘인데. 아니야 그 니들 맘 아니야. Twe dushatse twava no mu ishuri, ntabwo ari mwe mwitegeka kuva mu ishuri. Gusa amafaranga leta ibishyurira kugira ngo mubashe kwiga segonderi muyirangize, miliyoni 65 leta yishyurira abanyeshuri hariya bigira ubuntu. 끼를 만들려고 국민들 피 같은 Ayo ni amafaranga y'imisoro. Ntabwo rero tuyishyurira abanyeshuri nk'amwe kugira ngo muzavire mu ishuri igihe mushakira mwigire amabandi, oya. 그러니까 니들이 여기서 Mugomba kwiga mwabishaka mutabishaka, kuko leta niyo ibishyura. 마음대로 할 수 있는 거? Ikintu cyonyine mwakora mushaka hano ni ibintu bitatu. 첫 번째, Icya mbere mwakora nta muntu ubashyizeho itegeko cyangwa se nta muntu mbega ubabangamiye. 나가려면 그 돈 다 뱉어놓고 나가. Nimba mushaka kuva mu ishuri, mugomba kubanza kwishyura leta amafaranga yose leta yabishyuriye aho mugejeje aha. Icya kabiri, 나를 때려눕히고 당당하게. cyangwa se mukankubita nimba mufite imbaraga, mukabona gusohoka. Umva, icya kabiri nicyo misemo: tugukubite dusohoke twigendere. 가자. Wereka tumukubite dusohoke twigendere. Ngo nidushobora kunkubita murasohoka mwigendere mukora ibyo mushaka. Umugabo ni indwanyi yahoze ari special force. Urabe tera biranga, tera biranga. Uno mugabo, ba ni abana bwa buntu bw'ubugeri biteresha bari kubabara do munsi. Urabe, yeah, mafarasi imena bana, arabakubita bapfura incakwaha. Mujye mukora isuku, mujye mukora isuku. Urabe agiye mu byana arakubita, agiye mu bana arakubita. Urabe, guma hamwe, guma hamwe. Yeah. Cyangwa agiye mu bana arakubita do. Abanyeshuri, abana bagiye gushyirwa ku murongo bigize ingegera. Mani, murakomeza nimukomeza tumwatakire rimwe. Babe bigize amabandi bahuye na special force, leta yabahagurukiye. Abana bamaze kwigira amabandi. Hariho ntarakubitara, ninde ushaka gukubitwa? Urabe tera imigeri biranga. Special force, umusirikare watojwe ahuye n'ubwana bwigize ububandi mu bigo by'amashuri. Ubwana bwiga segonderi ufite ukuntu bwigira amabandi do pfutsi, yarabakubise. 앉아 앉아. 잣대가 씨. Mfite kwicara, aza kwicara. 그러니까 사람 말을 끝까지 들었어야지 이놈들아. Ni gutya rero ubundi bigomba kurangira mwumvishe amahitamo ya gatatu. 같으면 Amahitamo abiri niba yabananiye, 교육 끝까지 받는다. Ihitamo rya gatatu mugomba gukurikiza kugira ngo musohoke muri iki kigo mugende ni uko mugomba kwiga mukarangiza kwiga, nibwo muzasohokana. 6시 기상. Muzajya mubyuka saa 12. 7시 보충 수업. 이후 Mutangire kwiga saa 1. 과 수업을 소화. Amasomo y'ingenzi nzajya mbiyigishiriza yo kubashyira ku murongo. 그 이후 Saa 3 mutangire kwiga bisanzwe, ujye kurya ibya saa 6. 방과 후 특별 수업. Muzajya mwiga, ariko nyuma yo kwiga nijoro mbigisha andi masomo yanjye adasanzwe yo kubashyira ku murongo. 수업이 그렇게 많아? Aho tubona tugiye kujya twiga ibintu byinshi. 될거 아니야 임마. Kubera ko mwangije igihe muri mu burara, mugomba kugarura nyine, kugaruza ya masaha mwatakaje. 이번 수업 1분 1초까지 다 챙겨줄 거야. Buri somo ryose, buri mwanya n'isaha mwangije muri mu burara mutari kwitabira amasomo, mugiye kujya mubyiga mpaka mukuyemo icyuma. 다 채워가지고 Ikindi, mwese nawe uzongera gusiba mpaka murangije kwiga. 의무교육 진짜 훌륭하지 않냐? Urumva rata itegeko ryo kwiga ku ngufu atari ingenzi? 스테이션을 마친다. 야, 선생님 모셔올 테니까 다들 앉아 있어. Ngiye kubazanira umwarimu abigishe, mukomeze mwicare. Hari uwakuye ikibanda, abandi bakoraho iminyururu, bamwatake, mwatake. Ngiye gukubita arababara. Rebe iyo byana arakubita, byana byigize amabandi, ntabwo byumva. 있어. Kuki muhagaze? Bose bahita bicara, bose bahita bicara, yarabacecekesheje. 수업을 체육관에서 하네. Kubera ikibazo ngo tujye kwigishiriza muri gym. Mwarimu baramuhamagaye. Mwarimu, mwarimu, ngwino wigisha abana. Mwarimu avuye, ubundi bamusuzuguraga. Mwarimu asanze abana bose bari kwikanda, mbona babaye nk'amazombi. 일어나세요. 안 물어요? Injira, bari abana ntabwo bari bukurya, barubaha. 전기과 자동차과 합반 수업이라 Uyu munsi ni uwa mbere tugiye kwigisha abiga ibijyanye n'amashanyarazi n'abiga ibijyanye no gukora amamodoka. 전기 자동차에 대해 배워. Ariko ibyo ngiye kubigisha n'ubundi bikora hombi. Fungura ibitabo byanyu, njye nta bitabo mfite. Nanjye nta gitabo mfite wana. 수업해야 되는데 교재 없으면 안 되지. Ntabwo twakwiga tudafite ibitabo. Ninde ufite igitabo? 형주가 있지 않을까 싶은데. Ndakeka Yungucu afite igitabo yo kubafotoreza. 종이랑 전기 낭비하면 안 되지. Kwangiza impapuro gufotorera bano baginga. Mwese mugiye kwandika. 조선시대 방식. Mu bwami bwa kera, iterambere ritaraza mu gihugu cyacu, abanyeshuri bafataga note. Namwe mugiye kwandika. Bagiye kujya biga bandika, bafata amanote. Ibyo bintu ubundi ni ibya kera, ntabwo bikibaho. Abana basigaye bafite ibitabo, basigaye bafite amalaptop, ariko barabwiye ati mugomba kwiga mwandika. Nyuma y'iminota 2 turasiba ibyanditswe. Njyewe nta karamu mfite, yacyafunze umutwe. 어쩌나? 응? 필기하려면 펜 있어야 되는데 뭐 펜 대신할 만한 거 없나? Yegera kino kiri kumutuka ngo nta karamu gifite, kiri kumuha urutoki rurerure, ararubona. 혈서가 있었네. Urandikisha amaraso yawe, rebe. Umuyobozi w'ikigali hano yumva urusaku. Umuyobozi w'ikigali hano yumvisha urusaku muri jimu n'abana bari kwigira, bamuvunnye urutoki, ahita afata bike atangira kwandika note. Umugabo nta mikino afite. Leta yamuhaye ubushobozi bwose, ati umunyeshuri wigize ibandi ushaka guhangana ajya umukubita. Reba, abana batangira gutirana amakaramu, batangira gufata note vuba vuba, inota irabashirana. Bahaye iminota 2 kuba bamaze kwandika note, ubundi akazisiba, ubwo utazifite akabihanirwa. 시간 된다 그랬지? 못 적은 놈들 앞으로 나와. Uzi ko atasoje kwandika naza imbere. Basibye note batararangiza. Kubita mu kwaha, kubita mu kwaha. Leta iba yarabatoje aho bakubita. 똑바로 해. 너 다쳐. Zamura akaboko, kubita mu kwaha, kubita mu kwaha. Abatarangije note bose, nta mikino iri hano, bagomba kuba sérieux, bakiga ku ngufu. Buriya inkoni ishyira ku murongo na bibiri iravuga ati umwana wawe jya umunyuzaho akanyafu. Bakubwira ngo ntugakubite umwana wawe, ngo ni ukumwangiriza uburenganzira. Usiba kuvuna igufwa, ariko akanyafu umwana, rebe. 내가 이까짓 수업해줘야 되는데 애들은 풀어주죠! We, turi abana, tureke tugende. 이렇게만 수업 받으면 되지 왜 Ushaka kwiga akomeze yiga, ariko ntabwo waduhatiriza kwiga. Ntabwo twakwiga tutabishaka. 만드는데! Ibi twiga ntacyo bizadufasha mu buzima. 좋은 지적이야. Uvuze ingingo nzima. 그럼 앞으로 니들 인생에 도움이 될 만한 수업만 해보자. Tugiye gutangira kwiga none ibintu byabafasha, tuve mu byo kwandika. 경우 네 가지를 확인해 봐야 되는데 우선 Yaje none yabazanye muri pratique. Nimba kwandika ntacyo bizabafasha mu buzima, tubajyane muri pratique koko. 그리고 기계적 고장을 Yaje kubereka imodoka igize ikibazo cyose cy'amashanyarazi, cya mécanique. 전장회로도 잘 살펴보고 Abanyeshuri biga amashanyarazi, mugiye kubanza mube ba mawaya, mumenye ibijyanye n'uburyo feri zifatwa, insinga zishobora kuba zatuma feri zidafata neza. 잘 들었지? Ibyo mwarimu avuze murabyumva? 박성환, 조임. Pakson Shoibom, muze imbere mukemure ikibazo cya feri y'imodoka. 아 되겠어요? Murakeka ibyo birashoboka? 아 씨발 당연한 Ntabwo bishoboka ibyo mutubwira. Arongeye avayo, fata uyu nguyu ukubite. 왜 계속 폭력으로 Si kuki ukoresha urugomo? Bashyira mu modoka, abashyira mu modoka, aza hano yatsa imodoka. Uyu mugabo ni umusirikari, yatsa imodoka. Ni agashuri kigisha imyuga, abanyeshuri bigize nabi. Abaza hano banza gukubita imodoka bano bana, bereka ko nta mikino, barabanza bateremo n'ubwoba. Yeah. Baby. Yeah. Hey. 수업했잖아. 아까 Yeah. Urebe, tugiye gupfa. Umugabo ari kubereka ko ntabwo bafite. Baje gusuzuma feri, ngeze hano agiye kugonga, azingira imodoka hano. Uyu mugabo ni umuhanga cyane. Yeah. Yeah. Rebe. Huh. Yeah. Bana barareba bose mu kigo, uriya mugabo babazaniye ni agasanzwe. Bagomba kwicara bakiga, bakamureberaho byinshi ibyo akora. Abana batangira kuvuga ati twari twarigize barara, ariko uyu mugabo araturenze. Rebe. Zingira imodoka hano. Rebe. Abana bikangamo rero, batangira kuvuga ati twigiraga ibirara tutarabona barara bakuru banatwigisha kwiga. Yeah. 수업이 필요하고 안 하고는 니들이 결정하는 거 아니다. Ntabwo ari mwe muhitamo nimba kwiga ari ngombwa cyangwa atari ngombwa. 필요 없는 수업은 없어. Ibyo mwiga hano byose biba ari ingenzi. Mbega ni ukubabwira ati mwanze kwiga ibyo kwandika ngo murashaka kujya mu bya puratike. Aberetse ko iyo puratike banayipfiramo, mbega bashobora kubatwara bakanayipfiramo. Mufate pisi mwana. Yewe, abana batangiye no kumufana. Tubonye umuhatari. Ibure batangiye kugufana, abana gutinye. 그 감독관 그 친구 조사를 해봤는데 아주 희한 Nabonye n'umu inspecteur wa ERPB kiramo n'ubwoba. 네 글자밖에 없습니다. 보안사항. 국회 정보위 통해서 정식적으로 다 요청한 자료인데 이런 경우가 어디 있습니까? 영화 속 얘기도 아니고. Bino bishoboka bite? 대표님, 예전에 국정원장 지내셨을 Wakoreye ikigo cy'ubutasi cy'igihugu. 무슨 뭐 아실 만한 방법이 Shaka amakuru kuri uyu mugabo, uyu mu inspecteur, tumenye amakuru kuri we, yadufasha kugira ngo ERPB tuyihagarike. Hari abayobozi b'umugabo bashaka kumenya impamvu n'umusirikare wari woherejwe muri kano kazi. 그래서 기존 오일을 배출하고 Uyu yaje kubasobanurira. 후배를 확인해야 Abanza ugafungura hajya amazi ya feri cyangwa se amavuta ya feri. 있는지도 함께 확인해야 되는데 Atangira kubigisha upinze. Hano baje kuryoza umwana ashaka kwigira mwarimu. 상승하니까 눈에 뵈는 거 없냐? 아유. Ukeka amaze kuzamuka mu rwego, arakubitwa. 학습 능력이 좀 없네. Ntabwo mujya mwiga. 몸으로 기억해야지 뭐. Umubiri wanyu uraza kwiga mbere y'uko ubwonko bwiga. 재수없게 말했어요. 애들도 다시 안 그럴 거예요. Bababariye, ntabwo bazongera kunkubita. Yatangiye kubasabira imbabazi kuko arabizi atabasaba imbabazi ejo bamuniga. 아까 걔들 왜 말렸어? 잘못되면 Kuki wagiye kubasabira imbabazi? 하고 있는 수업조차 못하게 될까봐. 나한테는 1분 1초가 진짜 소중하거든. 너가 감독관 선생님께 말씀드려준 거지. Jewe wagiye guhamagara inspector umubwira ko bari kunkubita? 아니야. 그냥 일인데 뭐. Njye nakoraga akazi kanjye baneka, ariko bano ntabwo babizi. Nakora na ERP bari kwinjiza umunyeshuri. Barakwereka uyu mugabo yaje hano, batangiye kumukoraho iperereza. 권력이 그럼 저때 씨발 힘써 이럴 때 야. Nitutajya muri interview umunsi biturangira. Bano bantu bashaka kujya gukora interview yo kwinjira muri genge y'amabandi. 이거 안 Ibaza ariko, ni amabandi asigaye arukirita abanyeshuri bari hano. Hari uwinjiye. 저 학생 너 이 새끼 와 어? Bari babafungiranye. 너 이 새끼 너 이 새끼 담배 훔쳐둔 거 있지? Ufite itabi se? 여기 이 새끼 점잖은데 오씨 와 이 살벌한 urebe. 아이고 맥가이버 칼. 야, 그거 줘봐. 잡아. Yeah. 와 진짜 되네. 된다니까. 야, 하지 마, 하지 마. 아, 야, 흔들린다, 씨발. 나 똥말. 거의 나온 거 같은데 지금. Bano bashaka bari gushaka ukuntu bacika bakajya muri interview yo kuva mu by'ishuri bakajya kwibera amabandi. 너부터 나가고 그 다음에 너 나가고. Yeah. 공고가 다 고지를 거잖아 씨. 마지막이다. 선생님! Yeah. 야, 진다, 진다. 빨리, 빨리, 씨발, 빨리. Yeah. 안녕하십니까 선생님! 대전기과 조인범! Bashaka kurino bose baza kwivuga, baje ku mabandi. Ibandi ritanga akazi, abana bakava mu ishuri bakajya kuba amabandi, noneho ruharwa ya mabandi akorera ngo amafaranga menshi. 불렀던 걸로 기억. Ishuri babona nta hazaza rizabagezaho. Ku ishuri hari ikibazo dore guteza ikibazo abana agatuma batababara va ku ishuri. Cyo, haje ikibazo, ntabwo tukiri amabandi nk'uko byakagombye kumera. Baje kubwira ibandi rikuru, kwereka muri iryo shuri ibandi rikuru rya jana. Reke tumwe mu bana barifuza kuba abandi bakiga segonderi, baje kureba andi mabandi ukuntu abayeho. We muze sha, muze dufate agafoto. Baje kwifata agafoto. Iyo abana benshi buriya biga bavuga ati natwe tuzaba ikirara nka cyangwa Kadafi, bariya ari amabandi. Nanjye abana bo kugira ngo biga hamwe natwe tuzaba amabandi, kumva ari amabandi. 우리 여기 있는데. Rebe. Twahageze. Yageze mu ishuri abona amabandaje yabyimbye. 요요. 요놈들 쥐새끼 같은 것들려고 자습하라니까. Sinabwiye ngo mujye mwiga. 너까지 요놈. Bongo, kuki uri kumwe nabo? Ntabwo ndi kumwe nabo. 좆되셨어요. Bikurangiriyeho. 빌어보시던가. Ushatse watangira gusaba imbabazi. Baje bafite akizere ko abandi baraye bahuye nayo. 야 뭐야 든든한 백이라도 달고 Hari 왔어? abandi bantu muhamagaye babafasha se cyane mwe gusa? Ku kanya hari andi mabandi yinjije moto hano. Ni ibandi rimwe, ibandi ryinjiye kuri moto utakina muri filime we. Gwana arinjiye we, the band arinjiye we, boss the band. Parikano ni umurara avuye gutabaza ibandi rimwe. Yewe, yashaka kutwicira kariyeri ngo tutazaba amabandi. Yahamagaye ibandi rikomeye, ibandi rikuru rivayo. Uyu abana biga bigira amabanda, barukirita akabaha akazi ko kuba amabandi. Yewana, twishimiye kubana, turagufana, nitukura tuzabibandi nka yewana tugoza ku mutima. Yaraseka, yarabanza ashyiraho n'intore. 아이 연초 이거. Reba nk'ibyo bitabi. 이거. Eh? 너 오면서 애들한테 못 들었어? 여기 졸라 무서운 아저씨가 수업 방해하면 아주 죽여버린다고? Ntabwo bakubwiye ko hano muri iki kigo hasigaye hari umugabo w'umurakare wanga abantu baza kubangamira abanyeshuri bari kwiga? 제가 좀 많이 셉니다. Wese ntabwo wumvishe ko nkomeye cyane? 어 그래. 어 조폭 꽃비리. Ndabona uri nyine uri twa tubandi ngo two mu masegonderi turi aho nyine. Umuntu wigize ibandi yiga segonderi cyangwa mu masegonderi nta kindi ashobora. 저 Ikigabo kivayo rebe, biranga tera biranga. Hano barareba bazanye indwanyi bizenge batabara umwarimu hano rebe. Inspector bagiye kumwirenza biranga. Buretse ukabona special force yakoze kose kuzana ibandi ngo ryarwanye imihanda biranga. Wambonye se wayobye namwirenza twita rugodi ihene rebe twita hano karamufata. Bandirira mwirenza, bandi nirwanya ndamwirenza umutwe hasi. Umugabo arabanza atambikaho amaboko ku buryo umutwe nta kibazo ugira. Rebe ahita yisinziriza, umutwe ntabwo wakomeretse, yashyizeho amaboko barasiribura. Goni, twari tukwizeye mwana. Goni, Goni ngo bari bamwizeye. Niwana nidukura tuzaba nkawe. Ntabwo twigeze muceceke, muceceke. 잘 들어 씨발 새끼들아! Yumva neza mwabakinga. 저 Guhera uyu munsi 학교한테 맞고 다니는 새끼를 가만 안 둔다! nta muntu biriya bigoryi byo muri RPP bizongera gukubita wiga muri iki kigo. 가만 안 둔다! 그게 안 되면 내 이름 대. Buri muntu uzajya usoma ukimubwira izina ryanjye. 이들 씨발 내가 죽인다! Nzanabica bose nibongera kohereza abantu baza kubangamira abana banjye ngo ntibaba amabandi. Ninde ubabuza ahazaza hanyu ho kuba amabandi? Goni, Goni, Gono, Gono baramufana, bamukomeye amashyi, bumva amashyi. Gonyo bari kumufana, umugabo arabyumva. 안 둔다는데 어? 장원영 We, kuki murekeye gukoma amashyi? Barikanze, bari bazi ko apfuye. 뭐야? Umugabo avayo. 네 이름이 뭔데? None se izina ryawe ryakangana? 900번이야? Urebe bigerayo. 야 이러니까 내가 Ibi rero nibyo navugaga. 교육이 필요하다고 한 거야. Uburezi ni ngombwa, kwiga ni ngombwa mwa banyeshuri mwe mubibona. 이거 뭐 몸만 컸지 대가리는 아직 애새끼야. Uyu mugabo asa nkaho ari umuntu mukuru ngo murebereho mushaka kuba nka we, ariko ubwonko bwe bukora nk'ubw'uruhinja rwambaye pampa. 내가 널 왜 여기까지 끌어들인 줄? Ese urabizi ko kuba waje hano nabigizemo uruhare, nari umutego nari naguteze kugira ngo wisange hano? 넌 얘네 교육을 위한 교보재거든. Nagira ngo nkwifashishe nugera hano nk'urugero rwo kugira ngo bano bana babashe guhitamo kwiga, batazigera bamera nkawe. Ni amagambo y'umugabo. Yarabizi ko kino kirara abanyeshuri bose bifuza kuba nkacyo, bavuga ngo uriya murara ararenze. Ati nakoze uko nshoboye kugira ngo ugere muri iki kigo, ngutangireho urugero, ba bana bagutinyaga bakubaha, babone ko nta hazaza nawe ufite, ibyo kuba amabandi babireke. 장권혁이를 불러드리겠다. Bakwereka yari ibipangu yari yapanzwe byose. 잘하죠? Bano banyeshuri bose rero biga bifuza kuzaba nka ririya bandi rikuru. Bitwara nabi kuko bazi ko bafite umusanzu. Iyo bakubiswe hari uwo bahamagara ngo urenze wa mukinga we gutera biranga. Yamuhamagaye ngo amutangireho urugero, amukubita inkonjo mu mutwe. 저도 못 알아들었으니까 딱 밤이다. Kubise akantu umutwe kugira ngo ngukangure, aramukangura mu bwonko. Abanyeshuri barareba. Ubundi uzana umuntu abana bose bemera nk'ikirara gikuru, nabo bavuga ati natwe tuzaba ikirara gikuru, ukamubakubitira imbere. Buriya niyo mpamvu na leta ibikora, bafata umuntu wigize ibandi rikuru bakamufunga, bakamuhana, ba bana bifuza kuzaba nk'iryo bandi bakaboneraho. 우리 형님들이 얼마나 안 될 것 같아. Abavandimwe banjye nanjye bari bazi ko nunanira bari buze kuntabara. 나도 응원. Na n'ubu ntabwo byumva. 요걸로. Kubita inkonji umuginga, baramukubise, bamuzana no bamukurubana mu kigo. 감독관 이력이 아주 대단하더군요. Inspector na Hwajini yakoze akazi gakomeye, yari kapiteni muri Special Force, araba ari kumuvuga. 독재 시절 교련으로 돌아가자는 뜻인가요? None yasubiye mu kigo kumera nk'ugiye gutanga amafunzo mu banyeshuri. 통제하던 그때로 말입니다. Abanyeshuri usigaye uboherezamo umugabo. Ba banyamakuru bavuze ngo mujye gukora iperereza, babwira abayobozi kugira ngo bamenye neza uriya munyeshuri, uriya mugabo usigaye ujya mu bigo by'amashuri. Inspector ni muntu ki? Bamwita ngo ni na Hwajini. 그건 안 될 말이죠. Uriya mugabo yahoze ari umusirikare, ajya mu bigo bya segonderi ameze nk'ugiye gufata abana akabanyuza mu ikosi rya gisirikare. 이제 저희는 교권국 해체 당력을 총동원할 생각입니다. Ishyaka ryacu turi gukora uko dushoboye iki kigo cyanyu cya ARPB ngo tugihagarike, kuko nta kintu kizima muri gufasha abanyeshuri. 감독관이 군인 출신이라는 게 말입니다. Ese impamvu ni uko inspecteur twohereje yahoze ari umusirikare? 학생들 폭력 수준이 학생 수준을 넘어선 지 오래. Urugomo rw'abanyeshuri rwarenze urwo kwihanganira. 현역 조폭도 Abanyeshuri ntabwo bakiri abanyeshuri bafite urugomo hagati yabo. Ya abanyeshuri uyu munsi wa none basigaye bakora nk'udutsiko tw'amabandi y'abagizi ba nabi. 학생들이 만든 조폭까지 있어요. Abanyeshuri ubwabo nabo bashinze udutsiko tw'amabandi. 그런데 교사들에게 분필이나 들고 싸우라는 Ese ukeka ko abanyeshuri utwo dutsiko tw'amabandi twahagarikwa n'ikaramu ya mwarimu gusa? Oya. 교권군 학생들과 싸우려는 게 아닙니다. 괴물들과 싸우려는 겁니다. 괴물은 Bari abanyeshuri bahanganye n'inyamaswa. 물러서봐야 하지 않겠습니까? Inyamaswa rero kugira ngo ihagarikwe tugomba kohereza indi nyamaswa. Niyo mpamvu twohereje ki uwahoze ari umusirikare ngo ahagarike izo nyamaswa z'amabandi. Bageze hano hari andi mabandi yaje. We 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 we, hari amabandi aje, arabanza ahindukiza bosi w'amabandi. 예 형님이야? Bara nibo bavandimwe bawe wambwiraga. Ewana, gang irahageze. 크게 만드셨네. 됐고! 야 니들 중에 학생이다 거수. Urebe. 아유 잘 됐네. 이제 뭐고 학생이라고. Ntabwo ndi bubihanganire. 거기까지 갔어. Ugeze aho ngaho gute? 저쪽으로 가 있어. Jya kure, jya kure, amaraso atagutarukira. Urebe. 학생이라고 봐줄 필요 없을 거 아니야. 아이 Namwe ntabwo ndi bubihanganire nimurenga mukinjira imbibi z'ikigo. 무섭네. Uzi ko duteye ubwoba. 내가 처음이자 마지막으로 경 Ngiye kubaha agasopo ya nyuma. 학교는 수업을 받는 Ishuri ni ahantu hatangirwa amasomo, abanyeshuri baza 학생 수업하는 교사 말고는 ku ishuri higa abanyeshuri baje guhabwa amasomo 못 들어와. n'abarimu babo baje kubaha amasomo. 앞으로 한 발짝이라도 Iyo undi muntu utemerewe kwinjira mu kigo cy'amashuri yinjiyemo, 그때부터는 나랑 진짜 icyo gihe umuntu aba ashaka intambara hagati yanjye nawe, intambara. 우리가 전문 Intambara niwo mwihariko wacu, niyo tumenyereye. Mukire, mukire, mukire. Uriya mugabo yavuze ngo mu ntambara abantu baranapfa. Kwinjira mu kigo utari umunyeshuri cyangwa umwarimu, n'umugabo bifata nk'intambara, n'umugabo bifata nk'intambara. Binjiramo Special Force mu mabandi. Aba noneho ntabwo ari abanyeshuri, ni abaza kwangiza abanyeshuri ngo bagire amabandi. Bajyamo, urabe, jya mu mabandi, kura amenyo, amabandi arayavunagura. Ikintu afite, jya mu mabandi, kura amenyo, arayavuna. Aba ntabwo ari abanyeshuri noneho, urebe ngo bazatangiye gukubita abana bayikangamo. N'umugabo ni umwicanyi, n'umugabo ni umwicanyi. Ugomba gutanga urugero ku buryo amabandi yakura amenyo, abanyeshuri ntibazongere no kuvuga ngo natwe tuzaba amabandi. Agiye ku mabandi arayavunagura, amaguru arayahindukiza. Urebe, kubisa amabandi. Bano banyeshuri bafite imyaka 14, 5, 6, 7, baba bumva ko ibibanda ari ibintu birenze, kuko urumogi ari ibintu birenze, udutabi, utuvepu, ubwuma, ngo buriniga cyane. Ariko ayo maniga barayakubise ku buryo uvuga ati kubiniga burya ntacyo bimara. Kandi koko nibyo. Iyo abanyeshuri bize barigize ubuniga mu buntu bw'ubugangsta, iyo bageze mu buzima busanzwe akenshi burabananira. Bakunze kuba imbobo, nibo bakene ba mbere bakunze kuba hano hanze. Ay, uriya muntu twiganye tubona arenze ari gangsta. Bagera hanze, wa mwana witondaga akifatira amasomo ye, akubaha amategeko y'abayobozi, abo nibo bana tuba dushaka no guha akazi. Ugati uyu mwana yarubahaga, umugabo yishima yishe abantu, amabandi akiri he. Burya amabandi ntabwo arenze. Handi abanyeshuri batangira bati kubibandi ntabwo birenze, baragukubita. Urebe. Abana barapfuka. Tubabarire, tubabarire, tubabarire. Ibintu twashaka byo kwigira amabandi turabona bidatwiga. 야, Ntabwo ari ibyo, tubabarire ibyo twigize byose, n'ishuri tuzarivamo basi. 이라니까. We, ntabwo ari ibyo nshaka, kuva mu ishuri. If I'm going with you, I know we'll get 생각해봐. Mu bitekerezo. 니들이 누구한테 사과해야 돼? Ninde mukwiye kuba muri gusaba imbabazi muri kano kanya? Ni njyewe? this feels right. Ibitekerezo. Dusabe imbabazi abo twabujije kwiga, babana bikundiraga kwiga, babuzwaga kwiga. Musabe imbabazi abana baba bari ku murongo, bakunda kwiga. Buriya bari abana bari ku murongo, nibo bana bazima. Baje kubasaba imbabazi. Kwigira ibandi ntacyo bimaze. Yeah. 아 진짜 Baje gusaba imbabazi, tubabarire. 아 이러지 마. 괜찮아. Urebe. 홍주야, Yunicu. 진짜 괜찮아? Meze neza. Abana bararize, n'abana bikundira kwiga. Mwe ni maneko gusa, we n'umunyeshuri wa nyawe yari yarabuze ukuntu yiga, iwabo badafite ubushobozi bwo kumwimura mu kigo, kandi akeneye ubumenyi kugira ngo azibereho, yiteze imbere. Yeah. Urebe. Umwana yarishimye, abona ko hari icyizere ko ashobora kongera kwiga neza. Umugabo aza hano. 수업 받기 싫으면 받지 마. 공부 Nimba mudashaka kwiga ntimuzagaruke. 인생이니까. 근데 Ariko 남의 인생은 방해하지 마라. ntimukabangamire n'abana bashaka kwigira. Nimba mwe mudashaka kwiga, ntari bari kubangamira n'abandi bana bashaka kwigira, mukabaryuzura, mukabakubita. 지금은 똑같은 1분. If I'm going with you, I know we'll get to the other side. 나중에는 결국 몇십 년 차이가 돼 있을 거다. Oh, this feels right. Tugomba kugira byinshi duhindura, byari byarananiye. Breeze, love moving through me like a Abana hano barishimye. like a wildfire. Yeah. 알았냐 이놈들아? Mwanyumvishe icyo mvuga? Twabyumvishe. 이를 왜 대답 안 해? 알았냐? Kuki mucecetse? Twakumvishe boss. Yaberetse uwo ari we. Uyu ni maneko bakiraho polisi ivayo. 교권보호국 활동 결과를 보고드리겠습니다. 교권보호국은 군 하이텍 고등학교 감독 활동을 통해 Kubera imbaraga twashyizemo, ikibazo cyari kiri mu kigo cya Guni twagishyize ku murongo. 학생 문제가 반복되지 않도록 Ndetse twashyizeho n'ingamba zo gukumira ko ibikorwa by'ububandi n'ubugizi bwa nabi byaberaga muri kiriya kigo bitazongera kuba. 함께 다음과 같은 Turaza gukorana n'izindi nzego bireba kugira ngo ibintu bijye ku murongo. 문시 Kubera uyu munsi muri icyo kigo twashyizeho amategeko avuga ngo nta munyeshuri ugomba kugaruka ku ishuri afite ibitatouage. Baje kubasibaho ziriya tatouage. Ubundi umwana yiga afite ibintu by'ibitatouage. 오토바이 통행 Kubera uyu munsi nta mwana uzongera kuzana ku ishuri za moto azitwaye. Yaje hano arishima, bamusigiye impano y'igitabo. Abana batangiye kwiga noneho neza, bari ku murongo. 서클 등 조직폭력단체에 가입하거나 가입하려 Umunyeshuri uzajya ushaka kwinjira mu dutsiko tw'amabandi, ahohotera abandi banyeshuri, bakora ibyaha byateguwe, bazajya bahanwa nk'abantu bakuru, ibyaha uko amategeko abiteganya, bafungwe, bahanwe. 기술정보통신부 Kuko turi gukorana na minisiteri y'ubutabera ndetse n'ibigo by'iperereza, MZ 조폭들을 지속적으로 단속할 예정입니다. Abitwa ko ari abantu bakuru baza kurokirita abanyeshuri bajyana mu bikorwa by'ububandi ngo bakorane nabo, amategeko ari kubareba. 학생들의 의무 교육을 위해 최선을 Uburenganzira bw'umunyeshuri bwo kwiga ni ingenzi, ni ngombwa. Apana kuvuga ngo umunyeshuri afite, ngo umwana afite uburenganzira bwuya, uburenganzira bw'umwana bwo kwiga. 아 장관님 요즘 TV 너무 Mu kanya gato uri kuri televiziyo, ubundi nkahita mbona uri hano. 이거 할래? Nawe urashaka kujya kuri televiziyo se? 은근 즐기시는 거 같아요. Oya, ahubwo usigaye ujya kuri televiziyo nkabona byakunejeje. Ejo. Ntabwo mbyemerewe se? 그거 봤어? 학습권 방해하는 Biramenye kubanga babangamira abana kwiga. 방해하지 마. 이거 좋아. Kwiga ni itegeko twashyizeho. Ubu uri gukanga abanyeshuri bano baba bamuserereza minisitiri w'uburezi. 뭐야? Bari kumukinira. 임무를 수행하는 동안 Umva, urabona mu kariya kazi mwantumyemo ko kuneka ku ishuri, nakoresheje amafaranga yanjye muyansubize. 뭐야? Amafaranga y'iki wakoresheje? 총 3차례 Nyine urabona nagiye kwiga muri kiriya kigo nk'amaneko, 느꼈거든요. nkoresha ibintu bigera muri bitatu. 현금 4만 원과 자판 Banyambuye cash 40,000. 커피용으로 500원 그리고 실습실 Nari naraguze inkweto ya F4C muri Number One Peter Style, zigurira iry'ibiri barazitwaye. 뺏겼고요. Hari amafaranga nyine nagiye nkoresha mwarantumye kuri misiyo yo kuneka, ayo yose mugomba kuyansubiza. 이제 돌리다가 Hari amafaranga nagiye njya mu kigo muri kantine kandi naragiye kuri misiyo yanyu, nayo mukayansubiza. Nibyo, nimba ari ikigo cyangwa se minisiteri igutumye kuri misiyo, ntabwo ugomba gukoresha amafaranga yawe. Nagiye nikoramo rero, mwayansubiza. Okay. 또 뜯긴 거? Haba hari ikindi se ushaka kwishyuza? Nyine. 네, 없습니다. Nta kindi, kuko uyu musore handitseho ko ayo mafaranga yose aba akeneye ari gusaba muri telefone ye. Kamsa- Ari ayo kugura imiti. Nimba ari ayo kugura imiti y'iki, kumbe yarakubiswe n'iyo miti yari ayikeneye. Nkugurire icyo kurya se? Oya, oya, oya. 뭐 의성 마늘 그거 먹어. 먹어. 야, Baranamukubise. 한테 Amafaranga impamvu ari kuyishyuza no kugira ngo ayagure imiti, baramukubise. Tuvera tugaruke hakuno. Hano hari uhari, rebe hari amadosiye bamwoherereje. Umunyamakuru twabonye kuri televiziyo uri kurwanya kino kigo bita RPB, hari amadosiye yabonye ariho uriya musore naho Ajin agiye gushyingura umukobwa cyangwa se umugore, ari ahantu yagiye gushyingura. Inspector wacu kuri ayo mafoto agiye kubonabona hari indi iri inyuma ajya gushyingura. Yari ari kumwe nande? Na minisitiri w'uburezi. Minisitiri w'uburezi na naho Ajin ninde bari bigeze kujya gushyingura? Ni ifoto y'umukobwa cyangwa se y'umugore muri rusange, ifoto y'umugore cyangwa umukobwa. Umunyamakuru arayibonye ko inspector wa RPB na minisitiri w'uburezi, umukobwa bigeze gufatanya kujya kumushyingura, bivuze ngo hari icyo bahuriyeho. Urebe uyu mugabo kumva agira n'akaza akarara areba ifoto y'umuntu yashyinguye, kuko uwo muntu yashyinguye yari umugore. Uyu mugabo hari umugore we wapfuye, abanyamakuru barabimenye. Uyu ni inspector wa RPB ukomeje kugerageza gushyira abana ku murongo n'ikigo ku murongo. Uyu mugabo yageze mu rugo, nta televiziyo agira mu rugo iwe, aho akagiye televiziyo kuri TV stand yahamanitse ifoto y'umugore we wapfuye, ahora ayireba. Uno mugabo ahuriye hehe na minisitiri w'uburezi? Kuki arara areba ifoto y'umugore we wapfuye? Ndaje turebe izindi episode. Ubumenyi ni wo murage w'agaciro ku mubyeyi ukunda umwana we. Niyo mpamvu Saint Emmanuel Runda yahagereye igihe. Iki ni cyo kigo cyiza umubyeyi wese yakwifuza kujyanamo umwana we, bakamuha uburezi bufite ireme akiri muto, hamwe n'abarezi babizobereyemo kandi babigize umwuga. Dufite amashuri y'incuke, maternelle ndetse n'abanza, primaire. Tukaba duherereye i Runda mu karere ka Kamonyi, ku Ruyenzi gato neza uzamukiye ku isoko rya Bishenyi, aho bita ku Muganza. Akarusho kandi ni uko abanyeshuri bacu batsinda 100%, ku buryo abana barangije mu mwaka wa gatandatu bahabwa amabaruwa abajyana mu bigo byiza baba barihitiyemo. Ku bindi bisobanuro wahamagara 0788711696. Saint Emmanuel School, better learning for better future.